amateka yaba meza yaba mabi ubusanzwe bene igihugu bagira icyo bayigiraho bavanamo inyigisho zibarinda ko basubiramo amakosa imvugo mbi zikurura inzangano zibasira abandi ku maherere imvugo zihoza ku nkeke abo bashaka guhohotera amateka arimo intambara ubwicanyi kugeza kuri jenoside ni amateka yagakurikiwe n'ibikorwa biha buri umwenegihugu uburenganzira bukwigiramamuntu mu mateka kenshi ibikorwa by'ubugizi bwa nabi byagiye bibanzirizwa n'imvugo zandagaza cyangwa zibasira abo bashaka kugirira nabi muri iki gihe ho ntihari imvugo zisa n'izo mu myaka irenga 30 ishize bamwe ndabizi mujya muturaporosha bati ukinga biriya kore ni mu Rwanda mukamwihorera Yesu w'Imana biriya ntwari bicahaga n'abandi mukabihorera ntabwo ari abantu tubihorera mu bavuzwe icyo gihe John Williams intwari yacuzwe ubuzima bicahaga Abdallah na Yesu w'Imana Nkusi babonye bagerwa amajanja berekeza ishyanga nyuma yo kwibasirwa kenshi mu nyandiko no mu mvugo madamu Victoire Ingabire Umuhoza biravugwa ko ari mu bihe bitoroshye ku buryo abavoka be bakoze inyandiko irambuye imushinganisha bamaze kumva ku nshuro ya gatatu yibasiwe bikomeye n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame hari ku itariki ya 16 z'uku kwezi n'abo twavanye twababariye twavanye mu aho bari bari bafunzwe bafungiwe ibyaha nk'ibyo twababarira wendahenda mbere yuko hakongeraga umuntu akabamo muzima cyangwa nabi n'aba gukorana nabo ni iki yarangiza bagasubira murabazi murabazibirwa ndetse bakogezwa n'abantu bo hanze bakaba ari ibitangazo ko barwanira demokarasi barwanira ibyo ntazi barwaniraga ariko turaza uzi y'amasaha bamanika ku nkuta iyo yashyizemo uruviri bagira batya bakarwongeramo kugira ngo yongere ikore turaza kurwongeramo murabona ko bigayitse kurushaho ko amagambo nkare yavugirwa yitwa muri Unity Club Jean Paul Turayishimye iyo watanze imbabazi watanze imbabazi si byo ntawe utanga imbabazi igice kuko biragaragara yuko ahubwo za mbabazi atari wowe wazitanze kuko ukomeza kuzigarukaho uvuga uti bariya abantu twababariye biragaragara ko ntazo wamuhaye biragaragara ko wari kuri pressure iyo yashyizemo uruviri bagira batya bakarwongeramo kugira ngo yongere ikore turaza kurwongeramo ikindi kibabaje kuruta ibyo byose ibyo byose Kagame yavuze nubwo biri bibi cyane kumva abantu bicaye imbere ye nabo batangira gukoma amashyi ubutegetsi bukomeje gufata batavuga rumwe nabwo nk'abanzi b'igihugu nyamara abanyarwanda bose bakunda urwababyaye icyo batabona ku buryo bumwe ni imiterere y'ubutegetsi imwe mu iturufu ikoreshwa n'abashaka kwizirika ku butegetsi ni uguteza urwikekwe mu benegihugu kubahanganisha kubateza n'imyiryane rero hari umugabo wihaye kuvuga amagambo mabi cyane yica ubumwe bw'abanyarwanda muramuzi yize na hano muramuzi uwo bita Hasani cyuma umva aragaheriyari ntacyo uri mu gihugu ni uguteza amacakubiri kugeza naho bijya mu miryango imwe n'imwe there are even my own sisters who hate me kuko ngo nyine ni njye watumye bafunga my brother first of all uretse n'uko ntabwo ntabwo baze nawe ntabwo baza because I am a traitor I am a victim already Yes. I'm among the top most hunted. I'm in danger. If my own sister can tell me, go away, Imbara, get lost. You are no longer my brother. That is me. Tugarutse ku ijambo rya Perezida wa Repubulika Paul Kagame aherutse kuvugira muri Unity Club, hari benshi bumvikanye basobanura ko ribateye impungenge kimwe mu kizibatera naho akomoza ku byemezo ubutegetsi bwe bushobora gufata mu minsi isi
iyo umuntu agirwa inama afite mu mutwe hazima arumva ubu ni inama njye ariko mushaka arayumva mushaka ntayumva ariko nk'igihugu dusezerana dusezeranya birakorwa bavuga bakavuga abagororwa bakagororwa mu kanya tugiye kumva abatumirwa batubwira niba nabo hari icyo bashingiraho kigaragaza impungenge n'ingaruka ziriya myifatire baranatubwira icyo babona abanyarwanda bakora ngo uyu mwuka ushire cyangwa ucururuke ndetse n'ibikorwa by'ihohoterwa bigende nka nyomberi turi kumwe na Jean Baptiste Nkuringoma ni umugabo w'imyaka 64 y'amavuko ni impuguke mu mateka yize muri kaminuza anayigira iby'idini by'umwihariko igifaransa n'ikinyarwanda yakoze mu kigo cy'itangazamakuru Orinfor Office Rwanda d'information nyuma ajya kwikorera ku giti cye aba umwanditsi mukuru w'ikinyamakuru Imbaga mu gihe cya Jenoside yahigiwe hasi kubura hejuru n'abamubonaga nk'ubogamiye ku bashakaga impinduka yaje kurokoka nyuma yaho FPR ifashe ubutegetsi yaje kwinjira muri guverinoma yari iyobowe na Faustin Twagiramungu yabaye minisitiri w'itangazamakuru n'umuvugizi wa guverinoma aza kuyivamo mu bihe ba nyakubahwa Twagiramungu bamaganye ibikorwa by'ubwicanyi bavuga ko bikomeje kandi bikorwa n'ingabo za FPR Inkotanyi ageze hanze yanditse igitabo yise Inkundura amateka y'intambara ya Ruhekura yakuyeho igitugu ikimika ikindi gisohorwa mu nzu y'ubwanditsi Edition Rapage hari mu mwaka w'ibihumbi 2011 yagihinduye mu gifaransa akita le pouvoir à tout prix d'une dictature à une autre agisohorera mu nzu y'ubwanditsi Edition Laromata hari mu mwaka w'ibihumbi 2013 muri iki gihe ni umwe mu bagize umuryango Institut Sept Sendashonga pour la citoyenneté démocratique turavugana mu kanya ari mu gihugu cy'Ububiligi muri iki kiganiro tunari kumwe na Victor Safari uretse no kuba ari mu bakurikiranira hafi bya politiki kuva hambere aha twagiye tunamutumira mu biganiro birimo isesengura ku bibazo bya politiki ni umunyamabanga wa PS imbere kuri hanze y'u Rwanda mu gihugu cy'Ububiligi ni umuhanga mu bijyanye no gutegura ibishushanyo bigenderwaho mu bwubatsi dessinateur en génie civil et conducteur de chantier uretse ibyo yanize kugena imiterere y'imbere mu nyubako binyuze mu ikoranabuhanga design d'intérieur muri iki gihe yikorera ku giti cy'abinyujije muri sosiyete itwara ibintu sikomini akaba yibereye umuyobozi administrateur turaganira mu kanya ari mu Bubiligi uretse kuba iyi gahunda iri gutambuka ndirekite kuri izi mbuga inateganyijwe kuri radio rumuri ni radio ya CCCR cadre de concertation de la société civile rwandaise ni inama mpuzabikorwa y'amashyirahamwe ya société civile nyarwanda gahunda y'uyu munsi ndayifatanya na Emmanuel Senga anafite urubuga rwitwa Bwacye TV ari muri Carolina y'Amajyaruguru ni muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngende Jean Claude Murinda hari i Paris mu Bufaransa LECP Info Liberté d'expression culture et paix ubwisanzure mu bitekerezo umuco n'amahoro bienvenue welcome ikaze kuri mwese ku mbuga zacu twongeye kubasuhuza mwese abari mu Rwanda abari mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika twishimiye kongera guhura namwe abumva ururimi dukoresha aho muri hirya no hino ku isi namwe twishimiye ko muri bugire uruhare muri iki kiganiro uretse no gutega amatwi mukaba mwagitangamo n'ibitekerezo Emmanuel nongeye kugusuhuza aho ngaho muri Amerika ni wowe ugiye kuduhera ikaze abatumirwa b'uyu munsi ndagushimiye Jean Claude Murindahabi ndagushimiye kandi ndagusuhuje ndizera ko mumeze neza muri ibi bihe bikonje ariko bigomba kuba bidakonje cyane kubera ibihe byagiye bihindagurika nkaba rero ngushimiye ko umpaye umwanya kugira ngo nakire abashyitsi b'uyu munsi b'uyu mugoroba abashyitsi ariko mu busanzwe tumenyeranye kuko ntabwo ari bashyashya ni abashyitsi bahire turamenyeranye igihe kirekire birananyorohera rwose kubaha ikaze muri iki kiganiro kuko ni nko mu nzu baramenyereye reka mpere kuri umukuru wavuze imyaka ya Jean Baptiste Nkuringoma sinshidikanya ko afite imyaka irusi ya Safari babaye atari byo Safari yagusohora byo ntabwo tubita indobo reka duhere kuri Jean Baptiste Nkuringoma tumwifurize ikaze muri iki kiganiro
kandi tumuhe n'umwanya kugira ngo asuhuze abagiye kudukurikira nabo baza kudufasha muri ikiganiro. Bwana Jean Baptiste Nkuyingoma, ijambo ni ryawe. Wafunze, fungura mikoro. Murakoze cyane, ndizera ko munyumva neza noneho. Mwumva neza cyane. Yarakoze cyane mvandimwe Emmanuel Senga, arakoze na Jean-Claude Mindahabi wadutumiye. Ni umwanya mwiza cyane muba muduhaye wo kuganira n'Abanyarwanda n'abumva Ikinyarwanda ku bibazo bikomeye by'igihugu cyacu. Reka wenda ni aha ngaha, wenda turaza gukomeza mu kiganiro. Urakoze cyane, ikaze wisanzure. Bwana Victor Safari rero nawe turagushuhuje, turakwakiriye kandi turagira ngo nasuhuze n'abagiye kudukurikira. Ijambo ni ryawe nabwo Safari. Murakoze Bwana Emmanuel Senga, kumpa ikaze mbonero nsuhuze na Jean Claude Mulindahabi ndetse n'uwo turufatanye iki kiganiro. Nkaba rero nsuhuza Abanyarwanda by'umwihariko kandi bakomeza, kandi nanizera yuko iki kiganiro hari icyo kiribuze kubungura muri ibi bihe turimo. Ndabashimiye. Urakoze cyane Safari, nta gushidikanya kiragira ibintu byinshi kitwungura, duhereye ku naribonye mufite, duhereye ku minsi mumaze muri ibi by'itangazamakuru muhugura Abanyarwanda muganira ku ngingo zinyuranye. Nta gushidikanya ko kiza kutugirira akamaro twese. Ingingo rero tugiye kuganiraho, ngira ngo bayivuze mu ntangiriro y'ikiganiro, ni ingingo ishishikaje Abanyarwanda muri iki gihe cyane, ko Kagame amaze kuvuga ririya jambo abantu bumvise ibintu bishobora kuba byahinduka nabi. Ntekereza ko muri iki cyumweru cyose gishize abatangazamakuru bari hanze y'igihugu imbere ntabwo babitinyuka, imbere ibyo babikoze babikora bashyigikira iryo jambo ibyo perezida yavuze, ariko bari hanze y'igihugu bose batangajwe na kiriya gikorwa cyakozwe n'umukuru w'igihugu. Natinzire kugira ngo twinjiremo neza, reka msabe mugenzi wanjye Jean Claude akomeze, hanyuma tukinjiremo neza tugisesengura ahasigaye. Abagiye kudukurikira nabo kandi ntabwo tubibagirwa. Tubashimira uruhare bagira mu kutwungura ibitekerezo, mu kudukosora iyo dukosheje gatoya. Ibyo byose barimo rwose nk'abari imbere kuri plateau, turashimishwa no kuba tubana nabo. Turabatumiye rero namwe mwakanze mukinjira mu kiganiro, ahasigaye ntimugire isoni cyangwa se ngo mutinye gutanga ibitekerezo byanyu. Turabyakira, ibyo tubasha gusubiza uwo mwanya turabisubiza, ariko n'ibindi nk'uko dusanzwe tubikora tuzabigenera undi munsi. Jean Claude, ijambo ni ryawe. Urakoze Emmanuel Senga kutwakirira abatumirwa b'uyu munsi. Dushimira kwigomwa umwanya wabo kuko bashoboraga kuba bibereye mu bindi. Twongera no gushimira abantu mwese mukuri iki kiganiro, rwose turabibasabye, dukeneye ibitekerezo byanyu, ariko niba mufite n'ibibazo mwabaza abatumirwa bacu. Ntimuzuyaze. Mbere y'uko dutangira dutegura iki kiganiro, nongeye kureba ibya kiriya gitabo cya Jean Baptiste Nkuriyingoma. Noneho nza kugwa ku byagiye bikivugwaho ku mbese hari n'abavuga bati hari aribeshye, hari ibyo yavuze bitari byo, abandi bagishima. Noneho nsanga mu by'ukuri Jean Baptiste Nkuriyingoma, nibishoboka mu minsi iri imbere tuzongera tukagutumira kugira ngo ni icyo cyiza nyine cyo kwandika. Ariko hari igihe uzasanga abantu bavuga bati ndemeza iki kubera ko nigisomye mu gitabo cya kanaka, ariko ntabwo bivuga ko ibintu byanditse mu bitabo byose abantu badashobora kugira icyo babivugaho ngo babyuzuze, babe babinenga, babe bagira icyo babyunguranaho. Ku buryo iki gitabo rero nabonye cyaravuzweho byinshi, turizera yuko nitugutumira uzabona kandi kanya ukaza kugira ngo tube twagira icyo tukikubazaho, duhereye no ku byo abandi bagiye bakivugaho. Birashoboka umwanya wawe ujya ubasha kukorohera, nabonye tuzagushaka mu minsi iri imbere tuzabiganiraho. None rero twinjire ku ngingo y'uyu munsi, ni ingingo ikomeye itareba
umutegarugori twavuzeho Madame Victoire Ingabire Umuhoza wenyine, nubwo nyine bigaragara ko ari mu bihe bitoroshye iyo uvugwa n'umukuru w'igihugu kuriya, kandi akuvuga amagambo akakaye kuriya ntabwo ari ibintu byoroshye. Ariko mwumvise ko dutangira twavuze ko hari n'ikibazo kigaragarira Abanyarwanda cy'uko bwa bumwe ni igicagata, abantu bakunze kujya babikomozaho, ni nayo mpamvu n'icyo nicyo tuza kugikomozaho. Ababunganira mu mategeko Madamu Victoire Ingabire Umuhoza bamaze kubona ko ibintu bimaze kugera kure byabaye ngombwa ko bashinganisha Madamu Victoire Ingabire Umuhoza, nkaba nagira ngo mbere yuko abatumirwa tuza kuri iyi ngingo badufasha kuyisesengura kugira ngo twumve impamvu ibintu bishobora kuba biri kugira ubukana kugeza kuri kiriya kigero, ndagira ngo tubanze twumve icyo abo bavoka bashingiyeho bamushinganisha. Iri tangazo rigenewe abanyamakuru ryanditswe n'abavoka ba Madamu Victoire Ingabire Umuhoza nk'igisubizo kuberutse kuvugwa na Perezida wa Repubulika mu nama ya Unity Club i Kigali. Riragira riti: uyu munsi tariki ya 19 Ugushyingo umwaka w'2024, twebwe abunganira mu mategeko Madamu Victoire Ingabire Umuhoza dutewe impungenge n'ibyo Perezida wa Repubulika y'u Rwanda yavugiye mu ruhame ku itariki ya 16 Ugushyingo umwaka w'2024 mu ijambo yavugiye mu nama ya Unity Club i Kigali. Bakomeza bagira bati: ibivugwa birahera ku byavuzwe mbere, aho Perezida yibasiye Madamu Victoire Ingabire Umuhoza mu mvugo imuharabika ikanamubonerana. Ibi bikaba byototera kumugirira nabi, haba kumutesha umutwe cyangwa no kumugirira nabi ku mubiri. Abunganira mu mategeko Madamu Victoire Ingabire Umuhoza bati: mu mvugo ya Perezida wa Repubulika ihera ku munota wa 31, Paul Kagame akomoza ku bahawe imbabazi bagafungurwa, none ngo bakaba bashimwa n'abanyamahanga nk'aho ari abaharanira demokarasi, ngo nyamara bongera bagakora ibyaha bari barafungiwe. Perezida agahita avuga ngo iminsi yabo ibariye ku ntoki, abagomba gukosorwa tukabakosora. Abunganira mu mategeko Madamu Ingabire bataye amagambo yibutse nayo Perezida yari yaravugiye mu ruhame muri Nyakanga umwaka w'2024, aho yavuze ngo Madamu Ingabire ntazarangiza neza, ngo kandi guverinoma y'u Rwanda izagena umuti ukwiye. Abo bamwunganira mu mategeko bati ibi byaje bikurikira aho Perezida Kagame yatuze Madamu Ingabire ngo ni akagore k'akajenosideri, no kumusuzugura ngo yigira umunyapolitiki utavuga rumwe n'ubutegetsi. Abunganira mu mategeko Madame Victoire Ingabire Umuhoza bataye amagambo ya Perezida Kagame aje mu gihe raporo nyinshi zicukumbuye kandi zizewe zigaragaza ko hari abakorana bya hafi na Madame Ingabire bibasiwe, abandi barafungwa, abandi bakorerwa ibikorwa by'iyicarubozo, abandi baburirwa irengero, abandi baricwa. Bati ingero nka Madame Illumine Iragena muri Werurwe mwaka w'2016, Jean Damascene Habarugira muri Gicurasi umwaka w'2017, Boniface Twagirimana mu Kwakira mu 2018, Anselme Mutuyimana muri Werurwe mwaka w'2019, Eugene Ndereyimana muri Nyakanga 2019, Siridion Dusabumuremyi muri Nzeri umwaka w'2019, Theophile Ntirutwa muri Gicurasi umwaka w'2020, na Venant Abayisenga muri Kamena umwaka w'2020. Abavoka ba Madamu Ingabire bakomeza bavuga ko ari amagambo ya Perezida Kagame yoshyoshya akanashishikariza Abanyarwanda kwibasira no kugirira nabi Madamu Ingabire. Abunganira mu mategeko Madamu Ingabire bavuga ko ibyo bibateye impungenge iyo bikubitiyeho ko Madamu Ingabire adafite uburenganzira bwo kuba yajya hanze y'u Rwanda, akaba agomba kuguma imbere mu gihugu ku buryo nahacungwa kujisha hatarabukiye hose. Bati buri gihe uko Madamu Ingabire yasabye uruhushya rwo kujya i Burayi gusura umuryango we n'umugabo we urwaye cyane, ntacyo bamushubije nk'aho batabibonye. Abunganira mu mategeko Madamu Victoire Ingabire Umuhoza bagasoza bagira bati: twabunganira mu mategeko Madamu Ingabire tuributsa guverinoma y'u Rwanda ko Madamu Ingabire nagira icyaba cyangwa akagira icyo akorerwa kimuhungabanya, ubutegetsi buzabyirengera buzabibazwa. Abavoka bati: tuributsa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda ko ari ngombwa guhagarika no kurinda icyo ari cyo cyose cyahungabanya ubuzima bwa Madamu Ingabire, ndetse no kubahiriza uburenganzira bwe, haba ku mutekano, haba no kuba yasohoka akajya gusura umuryango we amaze imyaka 14 atageramo. Bakurikira ino gahunda bareba n'ibyo tubashyiraho, mubonye yuko abavoka cyangwa abunganira mu mategeko Madamu Victoire Ingabire Umuhoza mwababonye ni bane.
b'abanyamahanga ariko bamaze igihe kinini bazi iby'u Rwanda, harimo nyine n'abagiye bakurikiranira hafi cyangwa se banunganira, yaba Madamu Victoire Ingabire Umuhoza cyangwa n'abandi Banyarwanda. Emmanuel, ikibazo cya mbere cyangwa se icyo wabanza no kugira icyo uvuga nyuma y'uko twumvise amavu n'amavuko, imvo n'imvano y'uku gutabariza cyangwa se iyo interamara, mbese kuba bashinganisha aba bavoka, kuba bashinganisha Madamu Victoire Ingabire Umuhoza. Emmanuel. Ya urakoze Jean Claude, ngira ngo abadukurikira barabona ko iri tangazo ry'aba banyamategeko ari itangazo ridasanzwe. Urebye uko ryanditse, ni sinzi niba arenda ari ukuremara kuko nize ibintu by'indimi, ni itangazo ryanditse nka dissertation, ku buryo bakwereka ukuntu batangiye bandika bakagera hagati bagacumekamo ibintu byose bashaka kuvuga, bagasoza noneho bashingana ariko bagira uwo bashinze ko ari perezida wa repubulika, bamushinze ubuzima bwa Madamu Victoire Ingabire. Aha birashaka kuvuga ko ikintu cyose dufite ubwoba, twebwe abari hanze n'abari imbere, bamwe na bamwe bafite ubwoba ko hari ikintu cyaho kuri Madamu Victoire Ingabire, aba banyamategeko bo bagishyize hariya, bavuze ko uzakibazwa ni Kagame na guverinoma ayoboye. Ni ibintu rero bishimishije. Nahoze mvuga ejo mvuga nti iki iri tangazo abanyarwanda baryumvise mu Kinyarwanda ni byiza, kuko abasoma icyongereza ni bakeya, kubera ko birabumvisha neza neza icyo bo bashaka kuvuga. Bavuze abapfuye bo mu ishyaka yari ashinze ritari ryakwemerwa, abo bantu bose hariho abantu bagira batari babazi cyangwa se batabibuka, urabona ko bo barabatondetse n'umwaka bapfuyemo n'ukwezi bapfuyemo cyangwa byababayeho. Ni ibintu rero bigaragaza ko abanyamategeko bafashe umwanya wabo. Kandi ikindi navuga, urwego bariho mpuzamahanga ni ukuvuga hari umwe wo muri Canada, hari babiri bo mu Bwongereza, hari abandi bakorera muri Afurika, ni abanyamategeko mpuzamahanga. Iki kintu rero iwanjye gifite ikintu cya kimeze nka navuga nk'ingabo ku buzima bwa Madamu Victoire Ingabire. Tukaba dusiga dutekereza tuti Perezida Kagame nk'uko yabivuze ngo iminsi irabaze, aramutse agize ikintu akora aciye kuri ibi bintu, isi yose yaba ikanuye ibireba. Ubwo rero nkaba ngira ngo batumirirwa bacu nari hari akantu kamwe nashaka ko yenda baza kugarukaho. Hari ahantu yavuze Kagame yatanze ikintu cy'ikigereranyo cyo kuvuga ngo ari amasaha amanitse ku nkuta ngo iyo wasi agenze nawe bashyiramo uruviri. Aha ngaha ndashaka muze gusobanura niba mubyumva, sinzi ukuntu ugiye mbyumva. Uruviri hariya yashatse kuvuga ikibi, sinumva ukuntu isaha imanitse ku rukuta, ubu ni ukuvuga yenda Ingabire simbizi, noneho uruviri ugashyiramo, sinzi ubwo igihe rushyiramo kwa Ingabire, hanyuma noneho akaza bakarwongeramo agakandagira. Muze kukansobanurira kuko numvise kafite pungiti kiriko pari. Murakoze Jean Claude. Urakoze Manu, urakoze kutubwira icyo ubona kuriya gutabariza cyangwa se iri tangazo rigenewe abanyamakuru, abantu babona nko gushinganisha Madamu Victoire Ingabire Umuhoza, byakozwe n'abariya bamwunganira mu mategeko abavoka. Jean Baptiste Nkuriyingoma, uri mu bantu b'inararibonye, ibihe bitoroshye twabivuzeho, wabinyuzemo, abantu bafite impungenge y'uko birya bihe za 1992, 1993, 1994 n'uyu ubwoba abantu bari bafite, n'uyu munsi ubona abantu bashobora gushyirwa ku nkeke, umuntu akaryama atazi ko ari buramuke. Turagira ngo utubwire mbere y'uko ugera kuri icyo Emmanuel yibazaga, biri icyo bishatse, icyo bihishe cyangwa icyo bishushanya by'iriya saha igomba kongerwamo ngo uruvire, ubanze utubwire niba ibi bintu byoroshye, iby'uyu mwuka wo muri iki gihe, muri iyi minsi mu Rwanda. Turaza kumva nyuma na Victor Safari atubwira impamvu yabyo. Murakoze cyane muvandimwe Jean Claude
ndahabi mwongeye kugushimira kuba muri ibi bihe bikomeye watekereje iki kiganiro kuno kuri muri insanganyamatsiko ukadutumira ibihe bikomeye ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye kuko twaciye mu bisa n'ibi twaciye mu bisa n'ibi muri aya mateka igihugu cyanyuzemo mu kanya wavuze igitabo nanditse uvuga uti ese ibyo wavuze byose ubu niko ubibona ese ntabyo abantu basubiraho bakaganiraho ubwabyo ni ikibazo cyiza nuko wenda tuzagira umwanya wacyo kuko nanjye nandika mu gitabo nagisohoye muri 2011 ariko nari natekereje kucyandika ntambara ikirangira ntambara ikirangira numvaga mfite ibintu byinshi bindi mu mutwe mbere kwandika ariko nuza intambara irangiye kuko abantu bavugaga numvise ibintu byinshi bikomeye cyane abantu bagendaga bavuga nkumva ngeze numva ubuhamya bwanjye numva budafite agaciro cyane ngomba kubanza kumva ubw'abandi kuko abantu bavuga ibintu biremereye ntashobora gutekereza noneho ubwo sinzi ukuntu nagiye no mu mirimo yindi noneho hazamo no guhunga igihugu no gushaka imibereho aho ngeze ibyo ariko kwandika mbabarira gato ndagira ngo tuze tugerageza twunganirane mu by'ukuri igihugu ubanza abafite umutekano muke cyangwa babona bagerwa amajanja ubanza atari igihugu mu by'ukuri bahunga ahubwo bahunga abari bagiye kubahohotera ubanza hari tugiye tubitandukanya aribwo byatuma n'abantu baganira ku bibazo neza neza u Rwanda rurarengana ahubwo nabakubuje wenda umutekano nibyo bivuze neza bitumye wenda ko nagusohora nahunze ubutegetsi bwariho njya ahandi iyo uvuye mu gihugu cyawe ukajya ahandi ariko ushobora kuvuga ko wunze igihugu ariko icyo nahunze si igihugu nahunze ubwo butegetsi njya gushaka umutekano ahandi noneho nyuma y'imyaka ingahe ntangiye kumva ntekanye numva n'ibintu uko byagiye bikurikirana ntangiye no gusobanukirwa kubera ko ntakubeshye ntabwo intambara irangira ibyo twabonaga hari byinshi tutasobanukiwe twumvaga tudasobanukiwe ariko buhoro buhoro kubera ubuhamya bugenda butangwa kubera ibyo twumvise byavugirwa mu manza zaberaga Arusha byatumye mu by'ukuri mumbabarire gato byatumye mu by'ukuri ngenda nsobanukirwa noneho umunsi umwe nari nagize isabukuru y'imyaka 50 y'amavuko nza kuvuga nti ariko ubu ngubu koko ikintu nakora ni iki noneho nza gusanga ikintu nakora ari ukwandika igitabo kivuga ibyo naciyemo ibyo nabonye atari n'ibyambayeho ahubwo byabaye ku gihugu kuko navuga ko amateka yanjye ubuzima naciyemo mumbabarire gusa ari ubuzima bw'igihugu noneho ushobora kuyishyira muri silence naho yakomeza ikaba itajimije ariko iri muri silence hanyuma bishobotse kubera ko twakubwiye ko twifuza kuzakubaza kuri icyo gitabo ko hari n'abatemeranya nawe n'ibyo wavuzemo ni ngombwa yuko tuzabiganiraho tukabijyaho impaka wenda hari n'undi nawe kuzuza cyangwa ubibona ukundi iby'iyo nzira tube tubi urebe ukuntu wabihina noneho ahubwo tujye kuri ibi bibazo byo kubona abantu batotezwa hatanzwe ingero mu kiganiro zigaragara nibura eshatu zatanzwe sizo zonyine uwo mwuka mwebwe murawubona abanyarwanda badakwiye ku
guhaguruka kugira ngo barebe ukuntu wacururuka naho ngaho uwo mwuka ni ibintu abantu bakwiryamira ngo abantu baryame bisinzirire kandi hari icyo bakora kugira ngo uwo mwuka uteye impungenge bagire icyo bagukoraho ni naho ngaho tushaka ko muganisha kugira ngo twumve icyo mubitekerezaho mumbabarire rwose kuba abantu banciyemo bampamagara ntacyo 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 nari nibagiye kuyizimya ntacyo ariko ubu ndayizimije ntabwo bari bwongere ibyo rero ndongo narimo kuvuga ko nyine nageze nkumva ntagira icyo mvuga kandi koko niteguye kuba nasubiza ubungubu abantu bavuga ngo bati ibyo wavuze se urabyemera cyane cyane ko hari n'abandi banditse bambaye n'andi makuru ntari mfite icyo gihe muri 2010 nandika numva rwose byagiye abantu ba mbere bambaye amakuru akomeye cyane ni abantu bafungiye arusha abantu bayobozi ba MLND bariya bakambanda wari minisitiri w'intebe bose baranyandikiye bavuga bati dore ibyo uvuga muri iki gitabo hari aho tutemeranya bamwe bakangurira ati nibyo bakoze ndetse kuvuza ibi bintu koko dushobora kuganira nta gutindiye ibyo wavuze nabyumvise dushobora kongera tukabiganiraho naho rero ngarutse ku byo rero wambajije uti ese biriya bibazo byabaye muri kiriya gihe mwabonye iyo mureba uko bimeze ubungubu mubona tameze kimwe ni ubungubu turi mu bihe bisa nabyo reka nikwizimba mu ijambo ndetse n'abandi bavuge ariko tutaraha ijambo Victor Safari uhise rwose ubihina uti ibihe twanyuzemo muri iriya myaka wari umunyamakuru unayobora icyo kinyamakuru ariko utinyuka ukandika ukuri kutoroshye gushyira ahabona n'ingaruka twabivuzeho none uri kuvuga ngo iby'icyo gihe bikomeye kurya ngo urabona hari isano n'ibyo muri iki gihe ariko ubungubu ubwo abakiri bato bakumva watanga nkuru wabisobanura neza kurushaho kugira ngo abantu badahera mu rujijo kuko hari n'iyo tuvuga gutya ngo hari impungenge abantu batumva ibyo icyo bishatse kuvuga ibyo twabonye muri za 93 ni igihe hari intambara ariko hari n'ubutegetsi buriho ubona ko iyo ntambara ishobora kuba yagira icyo kibukoraho ushobora kudakomeza kubaho abari ku butegetsi babona iyo ntambara ishobora kubakura ku butegetsi ubungubu nta ntambara iri mu Rwanda imbere nta ntambara iri mu Rwanda imbere ariko hari intambara ibera mu burasirazuba bwa Congo irwanirwamo n'inyeshyamba zirwana na leta ariko muri izo nyeshyamba hihishemo leta y'u Rwanda ndetse leta y'u Rwanda niyo ifite uruhare runini cyane kurusha inyeshyamba ku buryo intambara itangira byavuzwe muri raporo z'impuguke za Nations Unies yuko batangiranye ibikoresho bikomeye batajya babonana inyeshyamba byavugwaga mu nama ya Conseil de Securite akanama ka Loni gashinzwe umutekano ku isi bavuga bati intambara turimo kubona hariya inyeshyamba turimo kubona ntabwo ari abantu basanzwe bafite ibikoresho na MONUSCO idafite urumva bigaragara ko ari izindi ngufu baza kuvuga ko mu by'ukuri izo ngufu zituruka ku Rwanda igihugu cy'u Rwanda kandi nacyo nabyo mbitsindagire izo ngufu zikaba kizikura ahandi ni ikibazo gikomeye rero cyane ariko uko kuzikura ahandi nabyo ni ibintu wenda twaganiraho byo bundi ni ibintu nabyo bishobora kugenda abantu babisesengura ni ingufu zituruka hanze ku Rwanda usa naho rukora nk'aho rukorera abandi bantu urakoze cyane Jean Baptiste nkuri ingoma kuri iki kibazo turi no kuvuga uriya mu muryango nawe urimo Sendashonga mwasohoye n'itangazo mugira icyo mubivugaho kuri uyu mwuka uriho turaza nabyo ku
kubigarukaho tunaryereke abantu. Victor Safari urakurikirana cyane, njya mbona no ku mbuga nkoranyambaga urandika ukavuga icyo utekereza, bitari ibyo mu rwego rw'ishyaka gusa PS imbera kuri, ariko n'ibijyanye n'uko nawe ubona ibibazo. Niki wabwira abadukurikiye kuri uyu mwuka uriho wanagaragariye muri rya jambo ryavuzwe na Paul Kagame, ariko no muri rusange umwuka uriho mu Banyarwanda uko babanye n'ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi? Ni ibintu ubona biteye impungenge, ariko tubwire naho ubona washingira uvuga ko izo mpungenge zihari. Banoho mute. Murakoze kumpa ijambo. Njyewe ndagira ngo ntangire mbere na mbere namagana ririya jambo, kuko ni ijambo ribi, ni ijambo rutwitsi, ni ijambo ridakwiye kuva mu kanwa k'umukuru w'igihugu. Ntabwo Kagame ari umuntu usanzwe, ntabwo Kagame icyo tumutezeho ari amagambo ahungabanya abo ashinzwe kurinda no guha uburenganzira bwabo. Turebye umwuka uri mu gihugu wabanza ugatanga ingero kuri ibyo uvuze by'uko uravuga ko ijambo rye uryamaganye, ariko waduha wenda nk'urugero cyangwa ingero ebyiri zaho uvuga uti biriya ntabwo bikwiye kuvugwa n'umukuru w'igihugu, biriya biragaragara yuko ari ibintu bishobora kuba byahungabanya umuntu cyangwa abantu. Ijambo ryibasira umuntu kubera ko mudahuje imyumvire cyangwa se mudafite uburyo mubona ibintu kimwe bya politike, bikagera n'aho uvuga yuko ushobora kongera kumugirira nabi cyangwa se yuko uzamugirira nabi. Wamara kuvuga ijambo nk'iry'umukuru w'igihugu, ukabona ko kuri social media abantu bihaye wa muntu, ukabona ko ibinyamakuru bimwandika. Naho ze ndeba ejo ngira ngo ikinyamakuru Igihe cyasohoye article mu ndimi eshatu kivuga kuri Ingabire. Ugiye ukandika ku kinyamakuru Igihe ukandikamo Victoire Ingabire, ukareba article zisohokamo, byagutera impungenge. Ni ibintu bitari byo gukinisha, cyane cyane ko nanjye ruriya Rwanda narubayemo mu bihe rwari ruri mu ntambara cyangwa se mu gihe hagaragaraga ubushyamirane hagati y'Abanyarwanda. Impamvu ibi bintu biteye impungenge ni uko amagambo yasohokaga yari amagambo ashyamirana, yari amagambo agongana, ntabwo yari amagambo yihumura icyo gihe. Uyu munsi nanone dufite abantu b'abayobozi bari gusohora amagambo yo kugonganisha abantu, ntabwo ari amagambo y'ihumure bari kuvuga. Aho rero niho hantu hakwereka yuko hari umwuka mubi mu gihugu cyangwa se mu mitima y'abantu. Itandukaniro ryonyine rihari ni uko ushobora kuvuga uti abatavuga rumwe n'ubutegetsi benshi bari hanze, ariko nabo rimwe na rimwe hari amagambo bakoresha bikumvikana ko ari amagambo yo guhangana n'ubutegetsi. Bivuze ngo ngira ngo unyemerere ibintu uri kudusobanurira ni biratuma n'utarakurikiye neza agira icyo yunguka. Victor Safari, nk'uko wari ukomoje ku ngo ibinyamakuru, urashaka kuvuga ahanini ibya hafi y'ubutegetsi yuko bimwandika, ariko iyo umuntu avuze ngo kanaka yanditsweho umuntu ashobora no kwandikwaho neza, ariko hano icyo ushaka kuvuga ni ikindi kindi. Niyo mpamvu numva no mu nterure ebyiri eshatu wabwira utarabashije kubyumva ukamubwira niba bamwanditse mu buryo ki. Bamwanditse mu buryo bavuga yuko yagiye ajya mu manama ameze nk'aho ashobora guhamagarira abantu urwango cyangwa se abajyana mu bibazo by'amoko, noneho ariko bakerekana yuko hari amategeko yica. Oro, niba hari amategeko yica byakagombye kuba bigaragara cyangwa se biba bifite ibimenyetso
niba hari n'ibyo bamurega bakaba babijyana mu butegetsi mu bucamanza, ariko ntabwo perezida wa repubulika ari we wakagombye kuransa abantu kugira ngo bibasire Madamu Victoire Ingabire. Iki kinyamakuru igihe ni ikinyamakuru cyegamiye kuri leta, twese tuzi uko gikora. Ibyo cyakoze cyangwa se uburyo cyanditsemo inkuru bigaragara neza yuko harimo influence ituruka kuri ririya jambo umukuru w'igihugu yari yavuze, kandi umukuru w'igihugu nawe akavuga ijambo yibasira Madamu Victoire Ingabire. Nyuma y'igihe gitoya ibinyamakuru bigafatirana, abandika kuri social media bagafatirana, bose bakandika bibasira wa muntu umukuru w'igihugu yibasiye nyine. Ibi rero byerekana yuko ari ikibazo giteye impungenge, ariko kandi tukibutsa Abanyarwanda yuko ibi bintu atari ibintu byo gukomera amashyi, ibi ni ibintu byo kwamagana, kuko imvugo nk'izi zishobora guteza imidugararo. Ni imvugo abayobozi bigeze gukoresha mu bihe igihugu kitari gitekanye, ari naho mbonera. Kugira ngo mbese abadukurikiye bumve nk'ibintu by'ibanze wasomye muri icyo kinyamakuru, ni uko bavuga ku buryo burambuye, mbese berekana sinzi, muraza kutubwira niba hari ikintu koko ubwo cyaba gishingiweho cyangwa niba ari ibintu byo gusebanya. Sinzi niba ari ukuboko mubibona. Bavuga ngo yashinze ishyaka ryubakiye ku bwoko, ngo yashyigikiye imitwe irwanya u Rwanda ariyo FDLR na Wazalendo. Mushatse mwajya mubyandika, wenda ushaka kugira icyo abivuga akabivugaho. Ngo abagabye igitero Musanze muri 2019 bakoranaga n'ishyaka rye, ngo ahora mu bikorwa biharabika u Rwanda. Ahangaha ni hahandi, kugira ngo nimuza kugira icyo muhavuga, hari igihe umuntu yibaza niba hataba kwitiranya u Rwanda n'ubutegetsi n'ibikorwa by'ubutegetsi. U Rwanda ni Abanyarwanda bose. Sinzi niba ari hanyuma ngo yashinje leta ubwicanyi butabayeho. Ushaka kuza kugira icyo abivugaho nyine yabivuga, ni ukugira ngo abantu bumve icyo Victor Safari wavugaga yuko kwandikwa mu binyamakuru, umuntu akaba yakwibaza niba ibyandikwa icyo bigamije, niba hatarimo guharabikani hari ukuri se kurimo, icyo abantu bakwiye kubiganiraho. Umbabarire, nagira ngo ibyo bintu bitanu by'ibanze washakaga gukomozaho byumvikane kurushaho kutarabashije kubisoma, wakomeza Victor. Ibi bintu ukomojeho, umuntu yanibaza akavuga ati se bigaragaye uyu munsi ari uko perezida wa repubulika amuteje abantu, kuki ari uyu munsi bigaragaye? Ntago rero niba ari ibintu yakoze, ni ibintu byagomba kugaragarira muri icyo gihe, ntago aba banyamakuru bagomba kubizana kubera ko perezida wa repubulika yikomye umuntu. Kandi impamvu perezida wa repubulika amwikoma twese turayizi, amwikoma kubera ko amubona nk'umuntu umubangamiye ku butegetsi, ko Kagame arwana intambara y'impundura kugira ngo adatakaze ubutegetsi. Yakagombye kubikora mu buryo buciye mu mucyo, niba afite ibitekerezo aho Abanyarwanda akabibaha, niba afite ibyo ashingiraho yumva agomba gufata igihugu akagifata nk'akarima ke akakigaragariza Abanyarwanda, ariko agomba kumenya ko uburenganzira afite kuri kiriya gihugu buri munyarwanda wese abufite. Ibi bintu rero biteye impungenge, ndetse hari ibyo mwavugaga muvuga muti hari n'ikibazo, wenda abantu bibaza bati cy'intambara. Intambara ntabwo iri mu karere gusa, intambara iri no mu mitima yacu. Ntabwo abanyarwanda duhuje imitima, dufite konfuri mu mitima yacu ikomeye, iyo nayo ni indi ntambara duhora turwana nayo. Ariko noneho iyo igiye kwiza, noneho ikiyongeraho abayobozi bavuga imvugo zimeze kuriya, ni ikintu giteye impungenge cyane, ko ni ibihe twaciyemo ariko tumeze nk'aho turi kubigarukamo, cyangwa se nk'aho amateka nta somo yadusigiye. Ngira ngo nsozere kuri iri jambo, kuri iki gitekerezo cyanjye,
hari ibintu Emmanuel Senga yari yavuze avuga ati Kagame yakoze irizo y'isaha, yakoze ishusho y'isaha imanitse ngo ngomba ngo kongera ngo agashyiramo uruviri. Biriya bintu iyo avuga ibintu nka biriya tugomba no kubanza tukibaza. Ni nkaho hari uburyo yari yarafashemo ingabire ariko yoroheje, cyangwa se ubukana bumaze gushira arashaka kongezamo ubundi. Ariko mu by'ukuri arabizi neza yuko ibyo bintu nawe bitamuha amahoro. Imbabazi yahaye ingabire njye ntago nzemera, ntago ushobora kwemera imbabazi kubera ko nta kintu gifatika cyagombaga kuvuga ko Victoire Ingabire akwiye imbabazi cyangwa se akwiriye no kuba yafungwa. Ubwa mbere amufunze amurenganyije, n'uyu munsi aracyashaka kumurenganya. Ndagira ngo mbibutse ko FPR Inkotanyi barwana bavuga ko baharanira uburenganzira bw'Abanyarwanda n'ukwishyira ukizana. Bavugaga ko baharanira gukemura ikibazo cy'impunzi cyabaye karande mu Rwanda. Uyu munsi wa none dufashe izo ngingo zonyine ebyiri. Uburenganzira abanyarwanda ntabwo babahaye, ikibazo cy'impunzi ntacyo bakemuye, ndetse n'uburenganzira baharaniye barashaka kubuza abandi. Abanyarwanda rero bagomba gukomeza kuresista. Ntabwo njyewe ku giti cyanjye ibyo Kagame yavuze ntabwo byanteye ubwoba, kuko byanyeretse ko ahubwo afite ubwoba ari destabilize, kuko ibyo yibaza ko Abanyarwanda batazaharanira yabishaka. Ni ukuvuga yuko mbese hari ushobora kubona hari ikimuhungabanya, ni iki? Arahungabanya, arahungabanye, ntabwo atekanye. Bitewe n'iki? Muri we ntatekanye kuko azi neza ko ingoma ye izagira iherezo, kandi iherezo ntaryo yateguye, kandi ari kugenda aritegura nabi. Nta kintu na kimwe kuri iyi si kitagira iherezo. Byongeye abantu bashobora kwibeshya bakibaza yuko ingoma ya Kagame ikomeye kurusha ingoma zose zayibanjirije. Nta ngoma mu Rwanda yigeze ikomera, nta n'izakomera nk'ingoma ya cyami. Ibyo ntibizabaho kuko Abanyarwanda bari bazi ko nuvuga umwami utabyara, imvura itagwa, inka zidakamwa, ibyo byose bamaze kubirenga. Bazi ko umwami adahari abadamu barabyara, inka zirakamwa, abantu bareza, imvura iragwa. Kagame rero ntabwo azajya hejuru y'icyo kintu cyari gifite imyumvire yari yarashyize Abanyarwanda ahantu bavuga yuko hari umuntu udashobora gukoraho kubera yuko umukozeho igihugu ibintu byose byahagarara. Kagame yabaho atabaho, Abanyarwanda bagomba kumenya yuko atari we kamara. Kwibaza yuko ari we wenyine ushoboye gutegeka u Rwanda, ari we wenyine uzategeka bakumva batekanye, baribeshya. Icyo kintu ni ukwibeshya cyane. Icyari gikwiye kubaho nuko yareba akavuga ati aho ibihe bigeze reka ndebe uburyo rwa ruvire nashaka kongeza mu isaha, ahubwo nakora ku buryo ngendana n'ibihe. Birakwiye ko ahindura ingenda agatangira kugendana n'igihe. Dukeneye umukuru w'igihugu duhuguriza, dukeneye umukuru w'igihugu twereka ko dushobora gutekana atuyobora, dukeneye umukuru w'igihugu twereka yuko dushobora kugira uburenganzira mu gihugu cyacu. Ibyo bintu aramutse abihaye Abanyarwanda, ndagira ngo nkubwize ukuri, izo nduru yirirwa yiyama, abo bavuga, abaharanira, abantu se baba baharanira iki bafite uwo mutuzo? Abantu baba baharanira iki se bafite ubwo burenganzira? Ariko igihe atabihaye abantu, abantu bazabiharanira. Yishe abantu batari bake, ntabwo Abanyarwanda barekeyeho kumurwanya. Arafunga, ntabwo abanyamakuru barekeyeho kwandika. Aratoteza, arahiga, ntabwo abantu bacitse intege. Ibintu abantu baharanira uyu munsi wa none, ibyo turi kuvuga cyangwa se ibyo abantu baharanira,
hari ababiharaniye bahasiga ubuzima. Niba Abanyarwanda bari bafite ubwoba cyangwa ari abanyabwoba, bari bakwiye kurebera kuri abo basize ubuzima, none bakavuga bati bigenda byihoreye. Ariko niba tudafite ubwoba cyangwa se Abanyarwanda badafite ubwoba bwo gukomeza kuvuga bati dukeneye uburenganzira bwacu, ni ukuvuga ngo azica ageraho nawe agende, ariko ibyo Abanyarwanda bazaharanira bizakomeza biharanire. N'undi wese uzaza utari we nawe naza agakora nkawe ntazabura abamurwanya, twaba turiho twaba tutakiriho, nuko nguko isi iteye. Turaza kugarukaho Victor Safari, urakoze kuri ibyo kutubwira wowe icyo utekereza. Hari ahantu wavuze yuko udafite ubwoba, hari uwagukurikira akavuga ati ni uko wibereye iyo ngiyo kure mu mahanga i Burayi, ariko uraza kudusobanura ukuntu umuntu uri imbere mu gihugu yumvise amagambo nk'ariya kandi ari mu batavuga rumwe n'ubutegetsi cyangwa batabibona kimwe n'ibikorwa n'ubutegetsi, ukuntu wowe wamubwira ko bitamutera ubwoba. Uraza kubigarukaho, uraza kubigarukaho. Ndagira ngo Jean Baptiste Nkuri Ngoma, nk'uko nabibwiye abantu, uri umwe mu banyamuryango ba Institut Sete Sendashonga. Nabonye namwe itangazo mwasohoye riragaragaza Mukanya Emmanuel, ndabibonye uko uteye agatoki Mukanya, urafata ijambo rwose. Ndagira ngo utubwire kuko na ryo rihita rishitura umuntu utari wakurikiye akavuga, tubanza hari ikintu cyabaye kidasanzwe. Ijambo ni ryawe, kuki mwumvise mugomba kugira icyo mutangaza muri iyi minsi? Murakoze cyane. Ndagira ngo mbanze nshimire Victor Safari amagambo avuze asobanutse kuri ibibazo igihugu cyacu kirimo. Natwe rero muri Institut Sete Sendashonga twakurikiye ibyavugiwe mu nama ya umuryango witwa Unity Club. Unity Club intwararumuri ni umuryango uyobowe na madamu wa perezida wa repubulika, ukaba buri mwaka utugezaho ibiganiro bivuga ubuzima bw'igihugu. Bakunze kuganiramo byerekeye ibyo bita ndi umunyarwanda, kanini bigamije kuvuga ngo ubwiyunge bw'Abanyarwanda. Ejo bundi rero mu kiganiro cyabaye twabanje kumva impuguke zinyuranye zivuga amateka y'u Rwanda, ariko ayo mateka zavugaga yari amateka twumvaga avugwa mu buryo bugoretse. Abavugaga bari impuguke koko, bafite za diplome zihambaye, ariko amateka bavugaga tukabona yaragoretse. Yaragoretse gute? Yaragoretse mu buryo bwavugaga ko ingoma ya cyami ari ingoma yabaye nziza cyane, ko ngo yagenderaga ku ndangagaciro ngo na kirazira, ko nta bintu byashobora kuba kubera ko bubahirizaga indangagaciro ngo na kirazira. Rwose icyo kiganiro babitinzeho cyane, bavuga ibyiza by'ubwiru, bavuga ko umwami yabaga ari igitangaza n'iki, noneho baza kuvuga ko ubukoloni bwaje nyine bugahindura ibintu byose bikaba za ndangagaciro na kirazira, bakabishyira hasi bigata agaciro. Nyuma y'ubukoloni hakajyaho ndetse Repubulika ya mbere n'iya kabiri, byarushijeho gusubiza inyuma igihugu, ari nabyo byatumye ngo igihugu kijya muri jenoside. Noneho jenoside ikavanwaho igahagarikwa n'inkotanyi zaje, noneho zigashyiraho igihugu cyongera kugarura za ndangagaciro na kirazira, ku buryo igihugu noneho cyasubiye nanone kugendera ku mudendezo, cyashoboye kuba igihugu gitemba amata n'ubuki. Ibyo nibyo niyo mateka abo bantu batu. Hanyuma birangiye
haza perezida wa repubulika aza gusoza inama avuga ijambo riteye ubwoba, avuga ijambo twumvisemo umukuru w'igihugu avuga ibintu tubona ari urukozasoni byibasira umunyarwanda kazi madamu Victoire Ingabire Umuhoza. Ariko ntibwari ubwa mbere tubyumva, twari dusanzwe tuzi ko asanzwe amwibasira mu mvugo iteye ubwoba, tukaba tubona ibyo bintu byari bikwiye kwamaganwa tukabivuga mu buryo bugaragara, mu buryo kandi ntabwo twari twumvise iriya jambo ry'abavoka bari batangaje. Ibyo twavuze mu by'ukuri nabyo bihuje n'ibyo bariya bavuka ba Victoire Ingabire bavuze, tukaba byari umwanya wo kubwira Abanyarwanda yuko tubona Victoire Ingabire yaragize ubutwari bukomeye, yaragize ubwitange, tugomba kumushyigikira ndetse natwe Abanyarwanda tukumva ko dufite uruhare mu gukomeza ibyo yakoze n'ibyo natwe twifuza bigomba gukorwa kugira ngo igihugu gihindure kijye mu nzira nziza. Ndumva mvuze muri makeya wenda ibikubiye muri iryo tangazo, nubwo tutarisomye batari na ngombwa ubu nguko turisoma, byari ibyo by'ingenzi twashatse kuvuga. Ya, urakoze cyane Jean Baptiste Nkuri Ingoma. Emmanuel Senga, wazamuye urutoki, ijambo ni ryawe. We nazamuye urutoki ngira ngo nshimangire ibyo Safari yaravuze, ariko nongereho n'akantu ko kwereka Abanyarwanda baba b'imbere cyane cyane ko hari ibintu basa nk'aho bemeye bikabarangaza, ariko mu by'ukuri bitandukanye n'imibereho mu gihugu, bitandukanye n'igihugu kigendera ku mategeko, bitandukanye n'ubuyobozi bugomba gushyirwa mu gihugu. Ntawangisha impaka ko u Rwanda ubu ngubu, sinzi niba hari ikindi gihugu kiriho aho perezida wacyo ahagarara imbere agafata ijambo agatuka umuturage akamukurunga mu byondo ahere kwa minisitiri be barangiza bose bagakoma mu mashyi. Sinzi niba hari ikindi gihugu mwabonye narayo nimugoroba harya buriya Trump ntabyo yigeze akora na rimwe. Ntabwo ndi kuvugira, ntabwo nemera ngo abantu batukane naho yaba Trump naho yaba undi, ariko ndabaza niba ntabwo mbyemera, nta muntu ugomba gutuka undi uwo yaba ariwe wese kuko twese turi abantu. Ariko wari uvuze ngo nta hantu bizi Trump harya ntabwo yatutse nta hantu bizi, kuko ibyo Trump akora we nibura guhubwa uburenganzira ugakirana n'umunyamakuru, uwo munyamakuru bakarwanira impapuro bakarwanira mikoro, dore ukabona ko ari yamanutse ku perezida yabaye umuntu nkawe, ndetse we ugenda abyemera ngo nari ari ubwigenge mu bitekerezo no mu mikorere. Ariko icyo nshaka kuvuga ahangaha ni ukuvuga umuperezida ujya hariya agatoteza umuntu, urabona ibyo yakoze avuga ijambo mu ijambo rye kuri Ingabire, akagaragara agatsiko k'abantu cyangwa se umuryango w'abantu, abwira abaminisitiri ko ariwe ubigisha ko badafata, nubwo ukumva ko abo bakorana harimo abenjeniyeri sivupe, harimo abadogiteri umaje amashuri ya simbizi, ibyo ntabwo tubitindaho, ariko akavuga ko ariwe ubigisha kandi agatangazwa ko badafata ibyo agahora abishyira mu kanwa. Noneho ikindi gitangaje ni uko bashyizeho ibigo bigenzura ibyaha, ubu dufite RIB, bafite RIB. Ibi byaha byose bitanu bareze Ingabire barimo kugerekenya kugira ngo birege Ingabire kugeza umunsi Kagame yavugaga hariya muri Unity Club, ntabwo yigeze ahamagarwa na RIB ngo imubaze ngo ibyaha tubigukurikiraneho. Bishoboka bite ko perezida yigira umucamanza urwego bashyizeho rwo guca imanza cyangwa gushinja ibyaha, n'abakirureba akaba ari wenyine ujya gushinja ibyaha, yahimbiye ikote akajya kwambara umwenda w'abashinjacyaha aho kuba kubikomatanya byose. Ibyo rero aho binganisha ni uko biriya byaha bavuze nabonye ari igihe cyabyanditse mu by'ukuri nibyo cyabitondekanyije, birasa nk'aho ahamagara abantu kugira ngo igikorwa we yaba ateganya
yabateganye twe tutazi, ariko yarakivuze nubwo yaravuze ngo iminsi yirabaze. Kuvuga iminsi irabaze bisobanura bivuga ngo nza hasigaye igihe gito nkakwica. Ufite usigaje iminsi ibaze, ni ukuvuga ko ibyo ateganya biraganisha kumwica. Nibyo tugomba kumva. Aho ngaho uri kuinterpret uri gushaka kuvuga icyo ayo magambo ahishe, nubwo wenda utari utavuga ko ari byo ijana ku ijana. Ndakubona, ndagusabye iminsi irabaze ni amagambo ni expression isanzwe. Ni ukuvuga ko iyo bavuga ngo iminsi yawe irabaze, ni ukuvuga ko nta gihe kinini ushigaje ngo ubeho. Iyo rero umuntu nta ndwara afite, aba hari uwateganyije kuzamwica. Ariko Kandi aranabizi yuko amategeko atabyemera. iyo ikibazo rero gihari kindi gikomeye ni Abanyarwanda bakomera amashyi biriya bikorwa. Kubona perezida, ega perezida ashobora kurwara. Hari ubwo ushobora perezida uzarebe ntabwo ari umuntu abantu bisanzuraho ngo bamenye uko yaramutse, uko yaraye, ashobora kuza yarwaye. Twagize umwami w'umusazi ariko akagira n'ikintu cyiza, yari umusizi Yuhi Mazimpaka. Nibura yabifatanyije byombi. Ariko rero iyo yajyaga mu bintu byo gusara, yakoraga ibikorwa bibi, ariko yagaruka akanicuza akabishyira mu bisigo. Icyo cyari sinavuga ngo cyari ikintu cyiza, ariko abantu bari bakimuziho. Hari rero dufite umuperezida kugeza ubu nta jambo yari yabwira abaturage ngo babe bishimye ko bavanyemo ibintu bibarema agatima. Buri gihe ijambo rye riba ari iryo gukura umutima. Ngaho umbwire umuperezida Intambara yo muri Kongo yarababwiye ngo baryame bisinzire, nta kibazo gihari. baryame bisinzire, se yababwiye ko ngo azaba arimo kubarasa ngo nawe uza. Bo, tugarutse kuri iki, mwakongera mukatubwira neza ikintu mubona kirakaje Perezida Paul Kagame, kinatuma ashobora nk'uko abantu babyemeza kwibasira kariya kageni, umwe mu batavuga rumwe n'ubutegetsi bwe, kuko ni n'uburenganzira bwe, ni uburenganzira bw'umuntu bwo kuvuga ati imiterere y'ubutegetsi ndabona atari ibereye Abanyarwanda, ahubwo twe dutegetse tuyoboye twategeka gutya. Ibyo ngibyo ni uburenganzira Abanyarwanda, ubishatse wese ahabwa n'itegeko nshinga. Ni iki gituma yamwibasira nk'uko abantu babivuga kariya kageni? Muri make Manuel, twumve n'abandi n'abatumirwa icyo babivugaho. Nihangane gato mu nteruro ebyiri eshatu, Emmanuel arangize, hanyuma namwe muhita mukurikiraho. Yego, mfite ahantu habiri mbona ko bimutera kumwibasira. Ahambere ni ibintu Kagame yerekanye kuva kera, iyo afite ibibazo ku rwego mpuzamahanga, ni ukuvuga ko iyo arimo kwakira mijugujugu y'abambatsibihugu bamuhatse, buri gihe ashaka aho asohokera kugira ngo yivanemo ibirimo kumuheramo. Icyo ni ikintu cya mbere, kandi wabiteganya muri ino minsi. Urabona ko afite icyo kibazo cy'abimukira, yagombaga kuburana na minisitiri w'intebe ejo bundi mu nama, niba ari muri Azerbaijan, sinzi ukuntu icyo gihugu bakivuga cyo muri Asia, bagomba kuburanirayo ngo ntiyamuha uburenganzira, ntiyamwakira. Icyo kintu ni ikintu cyamukomeranye. Ikindi cya kabiri ni aya mafaranga ya Union Europeenne, miliyoni 20 yagomba kujyana muri Cabo Delgado, barimo barazimuhaye barazimuhaye ku Bubiligi bwariyopoje, kugeza ubu ntabwo bari bazimurekurira. Icyo kibazo aracyagifite. Hanyuma akaba afite n'ikindi noneho bifatanye cy'intambara yo muri Congo itarekura, kandi arimo gutakaza amafaranga. Ayo mafaranga igihe agomba kuba yakeneye kugira ngo yatange, arimo kuyabura. Icya kabiri rero, icya kabiri mu bantu bamuhangayikishije, Ingabire ari mu ba mbere kuko ari imbere mu gihugu, amufiteho tuvuge ijambo. Ariko hagati aho kumufunga yamushyizemo byatumye Ingabire noneho amenyekana ku rwego mpuzamahanga, ngira ngo nawe ivuga ngo yamwisondeka ngo abanyamahanga ngo kwirwa bamwogeza ngo niwe uguze demokarasi. Bikwereka ubwo amufitiye, kubera ko iyo yerekana ko ntabwo amufitiye mu kwiyamamaza, aramubwira ati noneho Ingabire ngwino twiyamamaze, ariko agiye kwisakira ko atari nawe ugomba, ahubwo kutabangamira amategeko ngo agire umwenegihugu n'umwe yabuza. Nta nubwo ari umuntu ugomba gutanga uburenganzira ngo wu niba ubishaka ujye kwiyamamaza, ahubwo ni ukureka amategeko akubahirizwa. Amategeko yubahirizwa none Emmanuel atinze, ni izo ngingo ebyiri
navuga ko zimuteye ikibazo. Hariho n'abanditse muri chat ko kubera ko ngo igihe cya Ingabire ko kigiye kurangira iriya za imposition bamushyizeho za restriction zigiye kurangira muri 2025, akaba arimo kwiyenza kugira ngo n'ubundi buryo bwo kumushyiraho izindi za restriction. Voilà. Bwo kumushyiraho ibindi bihato. Urakoze cyane Emmanuel kutubwira icyo utekereza gishobora gutuma umuntu uri ku rwego rwa Perezida wa Repubulika, ubundi Perezida wa Repubulika uretse n'abamushyigikiye cyangwa n'abamutoye ariko n'abataramutoye burya nabo abagomba kumva ko hari umutegetsi cyangwa umuyobozi wabo. None kuba bimeze kuriya nabazaga nti kuki hari ikindi mwakongeraho Jean Baptiste Nkuringoma gituma Perezida wa Repubulika abantu bavuga bati kuki Perezida wa Repubulika yakwibasira umuntu nta n'ubwo yemerewe no kujya mu kibuga, abantu bavuga yuko urubuga rwa politiki rufunze umuntu. Murakoze cyane. Ahubwo njyewe aricyo nshaka kwibadaho kugarukaho, wenda batwumva bakarushaho kucyumva. Iriya nama ya Unity Club yabaye yashyize ingufu nyinshi mu kintu gikomeye cyo gusobanura ingoma ya cyami, cyo kuvuga ku ingoma ya cyami ari nziza. Ibyo bintu abantu wenda bashaka kubicaho birukanka bakagira ngo ntabwo ari ibintu bikomeye byabo. Donc kubona leta iterana igashaka impuguke abarimu b'amateka muri za kaminuza bo kuza gusobanura ukuntu ingoma ya cyami yari nziza, urumva? Ibyo bikaba mu gihe ubutegetsi buriho burimo gusaza, bigaragara ko wenda umwami uriho cyangwa umuperezida uriho arimo nawe kuvaho cyangwa gusaza. Ntawe kwirirwa mvuga ngo wenda ngo hanarwaye waratagiye ntacyo mbiziho, ariko arakuze imyaka afite n'imyaka umuntu ashobora gutekereza, umuyobozi wese ashobora gutekereza ko gusimburwa bishoboka. Noneho bagakora inama yo kutubwira ingoma ya cyami. Ingoma ya cyami yari ingoma yabagaho umuntu azi neza ko uzasimbura umwami uriho ari uwo mu muryango, ari uwo mu muryango unza w'uwo mwami. Icyo ni ikintu gikomeye ngira ngo abantu bakwiye kwibandaho. Ndetse muri cya kiganiro basobanuraga ko igihe unuza umwana wabaga yagenwe ko azasimbura umwami uriho, yabonye yabaga ari umwana muto ko yahagarirwaga na nyina w'umugabekazi, urumva? Ibyo ni ibintu basobanuye hariya barabishimanye, banatubwira ko iyo ngoma yari nziza, yari igitangaza ko nta bibazo by'umwiryane byabayeho mu Rwanda, ko abantu babayeho. Kuri wowe Jean Baptiste Nkuringoma, ubwo ni ukuvuga ko bishushanya ko bumva banyotewe n'ubutegetsi bw'ingoma ya cyami? Ni iki ushaka kuvuga? Bishushanya iki kuri wowe? Njyewe ku bwanjye bivuga ko barimo kudutegurira yuko ubutegetsi buriho bugomba gusimburwa mu buryo busa n'ubw'ingoma ya cyami. Umwami uriho agomba gushakirwa umusimbura mu muryango. Nibyo njye mbona batubwira. Baratubwira ko Kagame agomba gusimburwa n'umwana we, ndetse mu gihe umwana we yaba atarangira ahame ngo akomere, nyina akaba abikora. Njyewe mfite ikibazo cyo kubona ukuntu nabona ukuntu none wowe ko wabaye muri guverinoma kandi wicaranye n'abo mu rwego rwo hejuru harimo n'abategeka muri iki gihe, ubona kuri wowe repubulika mbese kuyemera nka repubulika byari amabura kindi? Sinzi, wowe ushobora no kuba hari n'abo mwaganiriye bahafi aho, kuko ubwo ntabwo ukabiriza. Ndabaza nagira ngo mbanze nsindagire icyo kintu kuko hari ubwo umuntu ashobora kugira ngo kirobe. Njyewe ntekereza ko bariya abantu bize amateka, kuko haje abantu bakomeye bazi amateka, bazi ububi bw'ingoma ya Rwabugiri, bazi ubwicanyi bwabaye kuri ziriya ngoma za Rwabugiri, bazi ubwicanyi bwabaye, ibintu bikomeye cyane byabaye,
bakaza bagatinyuka bakabwira abantu ko ingoma ya cyami yari nziza. Urumva ni ibintu biriya biba bikomeye baba batekereje bagira ngo baze barohe mu Banyarwanda, cyane cyane bazi ko ubu ngubu abantu bafite munsi y'imyaka 35 nibo benshi, bageze kuri za 80%. Bavuga bati ibintu byari byiza ahubwo ubu ngubu abantu baratuvangiye bakuyeho ubwanyu, ariko ubu dushobora kubusubizaho tukabusubizaho mu bundi buryo, noneho bakaba bafite ibyo barimo gutegura. Ibyo barimo gutegura ni ibiki? Ibyo barimo gutegura ngira ngo muzi ko birimo ubu ngubu Kagame umwana we mu myaka 2 ishize watangiye kuba umusirikare, mu myaka 2 ishize yagizwe major. Urumva muzi ko Kagame yahabaye akantu gatoya yavuga ngo umuryango akerekana umuryango we ngo niwamufashije mu matora. Abanyarwanda bamaze gukora amatora, amatora ni ikintu kisaba ingufu nyinshi mu gihugu kijya guteya, avuga ati ngiye gushimira abantu bamfashije, umva ahera ku muryango we abanza aravuga ati dore abantu bitangaza ahera ku mukobwa we. Urumva arimo kwerekana ko hari ikintu gikomeye cyane kimuriho iruhande. Njyewe nkeka ko ibyo bintu abantu bakwiye kubitekerezaho, akaba ariyo mpamvu njye nkeka ko Ingabire, kuko turaza kumugeraho, Ingabire yabaye ikibazo. Ingabire yabaye ikibazo kuko Victoire Ingabire ahagarariye opposition. Abantu bashobora kuvuga bati igihugu gikwiye gushakirwa umuyobozi mu bundi buryo, wasimbura Kagame ashobora gushakwa mu bundi buryo atari uburyo bw'umuryango wa Kagame. Ni ikintu rero gikomeye cyane, naho ngaho Ingabire afitiye ikibazo. Biriya bindi by'indi bazahimba, bazashaka ibyaha, bazabiremereza, kuko Ingabire ahagarariye opposition nyarwanda hariya mu gihugu. Naho ngaho ngira urakoze cyane Manuel, ndagira ngo niba ari umunota umwe kugira ngo tujye kuri nakantu gato ngira ngo nsongere Bwana Muringoma kuko anyibukije ikintu, kuko Kagame si ubwa mbere yaba abitekereje. Ndibuka hagiye kuba amatora, sindibuka umwaka uwari wo, yaravuze ngo ariko ngo abantu rwose mushinzwe inkingo muzarebe uburyo ngo ibintu bitazajya bisubiza abantu mu gukwirwa ngo bajya gutegura ibi ngibi, ntibazongere gutegura amatora kandi kuko azi ko ari ugomba kuyatsinda. Bivuga ko bari bakwiye kushaka uburyo none bamugira umwami atazongera gutorwa. Ako kantu yarakabuze nibazaho cyane. Ibiro Muringoma avuze nabiha agaciro kuko wa mugani birasa nkaho bigana ku nzira. Urakoze kutwibutsa yuko hari igihe byigeze gukomozwaho. None Victor Safari, abantu bakunze kuganira ku cyo bita Repubulika yuko ari uburyo ubundi bwagatumye abenegihugu bumva ko iby'igihugu babisangiye babihuriyeho babifiteho uburenganzira n'abategetsi bakabugeraho mu guhatana cyangwa kugaragaza ubushobozi, ubuhanga, ubushishozi, hakayobora abo ngabo, iby'igihugu bikaba ibya rusange. None ikintu bita ingoma ya cyama ariko ya yindi inononso yitwara byose ubutegetsi, igatwara abantu n'ibintu ikabiba hejuru, cyo bita mu Gifaransa monarchie absolue. Victor Safari, uratekereza ko muri ibi bihe tugezemo abantu bashobora kuvuga ngo icyo ngicyo nicyo bimitse? Ibyo bintu urumva nk'uko uremeranya na Jean Baptiste Nkuringoma? Njewe ahubwo njewe sinzi impamvu muvuga yuko ari byo ashaka gukora, kuko nibyo arimo nibyo arimo. Regime dufite tuyita Repubulika, ariko iyo urebye imikorere ukagenda ukajya kureba mu mikorere y'ingoma ya cyami ibyo bagendaga bakora, ukareba uko Repubulika iri gutegeka umunsi wa none, usanga harimo utuntu tugiye dusa. Ndabaha ingero, nta muturage ugira ubutaka bwe, ubu abantu barakodesha ubutaka, barakwimura nta ngurane, ibintu byose babifata mu maboko yabo, ubucuruzi bwose buri mu maboko yabo, imitungo y'igihugu yose mu maboko yabo. Donc
ushobora kwicara ukavuga uti n'ubundi ro pouvoir ihari iri absolu. Niba tuvuga Ubitewe monarchie, n'icyitiriro kuri iki gihe wavuga ko kuba u Rwanda tuvuga ngo Repubulika y'u Rwanda kuri wowe n'icyitiriro ubundi ni izina gusa ariko imigirire ni iyindi yindi imitegekere ni iyindi yindi dufite ikintu gisa na Repubulika, dufite ikintu gisa na Repubulika, ni nako tucyita, ariko gifite imigirire ya cyami ku kigero cya 80%. Ariko nanone ntikibe cyami kikiyita Repubulika. Ni ibintu bivangavanze bakoze cyangwa se bagenda bakora, ariko hari aho biganishwa, hari impamvu bigenda gutya. Wabasha kutubwira nk'impamvu muri 1994 bifatira ubutegetsi bifatira abantu banavuga yuko bafashe ubutegetsi bagafata n'igihugu hari icyari kibananiye cyo kuvuga ngo ubu noneho icyari Repubulika gihindutse monarshi ubwami icyo se hari icyo cyari kibananiyeho wabisobanura ute ko bari bafite Ntago ubushobozi ko batabikoze kuki byari gushoboka, ntibyari ntago gusohoka byari gushoboka kuko ikintu cya mbere kikwereka ko bitari gushoboka ni situasiyo igihugu cyari kivuyemo. Deja barwanya intambara bafite indi parti ya population ibafataho rogari yo kugarura ubwami, bafashe igihugu bafashe igihugu kivuye mu bibazo bikomeye cyane, ariko kandi igihugu batazi, ntabwo bari bakizi. Baba oblige yo gushaka abantu bari bazi iki kiriya gihugu, bari bazi u Rwanda, kugira ngo babafashe barebe uburyo bakongera kubaka igihugu. Ni muri uru rwego ubona ba Twagiramungu baje bahura ingoma n'abandi bose, byari kugira ngo babafashe kongera gusubiza igihugu ku murongo. Ariko aho batangiye kwigirira icyizere no kubona ko igihugu gisubira ku murongo, ntago bagikeneye aba bantu bose, ntago bagikeneye mu mashyaka menshi, ntabwo bashoboraga kwicara rwose bakavuga bati byose turabihinduye. Ariko n'uyu munsi wa none uko bagenda bakora niko bagenda bamira n'udushyaka twari dusigaye, za PS, za PSD, za PL. Ayo mashyaka yose yarazimiye, ahari ku izina. Ariko mu by'ukuri mbere yo kugira ngo bagire icyo bakora cyangwa se bagire icyo bavuga, bagomba kubanza bakareba ijisho ry'ubayobozi. Kare nigeze kukubwira nti njyewe ntago ririya jambo ryanteye ubwoba, nta bwoba bwari bwo. Nshobora kwicara nkakubwira umunsi nkakubwira nti Ingabire nta bwoba bafite. Ikintu abantu bashobora kugira ni impungenge, bashobora kugira impungenge z'ibyava muri rya jambo cyangwa se z'ibi bikurikira, ariko kugira ubwoba nicyo Kagame yifuza ko tugira, Ariko impamvu nicyo abantu bagira ubwoba ni arifuza. uko bazi, umbabare gato, umbabare kuca musha, impamvu abantu bagira ubwoba ni uko mujya mwumva abantu bemeza ngo icyo avuze aragikora. Ntabwo mujya mubyumva, ni Nabo gute barabivuga. byagira ubwoba avuze amagambo nk'ariya? Nicyo nshaka kugira ngo tukomeza Victory Safari. Ndagira ngo nkubwize ukuri ku kintu kimwe, ibyo avuga byose ntabwo ariko akibasha kubikora. Hari igihe yibazaga ko ibyo avuga byose abikora, bigeze ahantu atagifite ubushobozi bwo gukora ibyo yishakiye. Iyo biza kuba mu myaka yashize, biriya bibazo byo muri Kongo yari kuba ari kubivuga ukundi. Niba bobuje kujya kwihisha inyuma y'akantu yafunguye k'akagurupe kugira ngo abone uko ajya ahantu, ntashobora guhagarara noneho ngo yikubite mu gatuza avuge ati ndabikoze noneho ikizaba nzanywe umuti. Ageze igihe nawe kredibilite ye imuteje iki kibazo, asigaye afatwa nk'umunyagitugu, asigaye afatwa nk'umuntu wica akarenga imipaka, asigaye afatwa nk'umuntu udashobora kugirwa inama no kujya inama n'abantu, kandi ibyo ngibyo akagira iyo sura, haba muri ba bandi bamukekaga nk'umuntu muzima b'abanyamahanga bamufashije cyangwa se bamufataga nk'umuntu w'icyitegererezo, ibihugu baturanye biramubona byose nk'umuntu utabashobokeye,
abanyarwanda memu muri kaye muri kayabo abatamuhunze abadafunga abadatoteza nabo barakanuye babaye ibiragi ngo kuvuga ngo nawe ubwe akeneye kongera kwiyubaka kubaka yasuraye impamvu yageze hariya nuko yabanje kwerekana isura itariyo yerekanye nk'umuntu ushoboye kuba yayobora ushoboye kuba yatanga amahoro ushoboye kuba yatanga icyizere aho bigeze uyu munsi wa none Tshisekedi aranavuga ati sinshobora kwicarana n'uriya muntu ntacyo mutezeho nta cyizere ashobora kumpa nta confiance mufitiye ibyo avuze si ibyo akora ni ukuvuga ngo kredibilite ye ikomeza kugenda itakara itakara uyu munsi wa none agize amahirwe mu buryo yabasha kwivana muri ibi bibazo by'abanyarwanda kuko ari gukora amakosa asa neza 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 nk'aya bagiye bamubanziriza noneho we hari n'igihe agezaho akarushaho kubera wenda kutamenya cyangwa se guhubuka ariko hari ibyo akora ukagira ngo ahari ntiyatekereje cyangwa se bikanagaragara ko nta bajyanama afite ntabwo rero yorohewe ibyo akora uburyo ashaka gutwaramo ubutegetsi ibingibi nkuri ingoma yari arimo avuga ati barimwo baradutegura kwinjira mu bwami kuba Kagame yifuza gusimburwa n'umuntu wo mu muryango we yarabivuze hari ibinyamakuru byo mu Rwanda amaradiyo mu Rwanda cyangwa abanyamakuru bo mu Rwanda bagiye bavuga bati nyakubaha rwose uzareba ukuntu mbere yo kugira ngo turekure wadusigira umwana wawe bose babikora baba prepare ntabwo ari ibintu biza gutya ntabwo umunyamakuru yicara kuri mama urwa Gasabo ngo avuge ikintu atazi impamvu ari kukivuga ya umva rero maze kuvuga ni ugutaruka yego Emmanuel kuvuga ni ugutaruka kugira ngo kantu katancika noneho ufata ijambo Emmanuel kuvuga ni ugutaruka ubundi n'ubutegetsi bw'ubwami hari ubushobora kugira imiterere ituma abantu bagira uburenganzira bwabo abantu n'abashaka kwinjira mu nzego z'ubutegetsi bakazinjiramo baziharaniye babikwiye abantu bakagira ubwisanzure abantu bagakora ibyo bifuza gukora bibabeshaho bikabeshaho niho n'imiryango yabo abantu ntihagire uhohoterwa abantu ntihagire abafungwa nk'uko tubona hari abafunzwe barengana abantu ntihagire ababura ubuzima bwabo nk'uko bigaragara muri iyi minsi n'imbere mu gihugu bwabo n'ibitangazamakuru byabo byivugira ubutegetsi bwa cyami nk'ubwo bwo mu Bubiligi cyangwa mu Bwongereza cyangwa bwo muri hehe na hehe hari aho ubwo butegetsi bubaho ariko bitandukanye n'ubutegetsi bwa cyami mwebwe muri kuvuga ni nazo mpungenge ni nayo mpamvu muvuga ko biteye impungenge ndagira ngo mu kanya turaza twebwe nta guciye mu ijambo ubutegetsi bwa cyami turwanya tuba tuvuga buteye ubwoba ni kari ni ibintu tuzi byabayeho mu Rwanda umuntu afata igihugu akica agakiza kandi gakora biriya Kagame arimo gusa naho ategura byo gufata abantu bakeya abo bantu bakeya akaba aribo mu by'ukuri bagira ubukungu bw'igihugu bakaba aribo bafata ibyemezo by'igihugu ejo bundi mwumvise mu bantu batubwiye muri za paneli baduteguye bagiye badutegurira abantu b'abanyabwenge bize muri za kaminuza bakatubwira abana barangije amashuri bakabwira ngo muri inkubito y'icyeza ariko abo ngabo bakeya cyane abo ngabo nibo ubundi mu bintu nk'ibyo ngibyo by'icyami by'iki nibo fete bayobora igihugu abandi bagahakwa twebwe buriya butegetsi twa abanyarwanda baburwanyije bivuye inyuma muri revolisiyo ikomeye cyane yabavunye yabaye muri 59 babukuraho bwari ubutegetsi bwari bushingiye ku buhake ndagira ngo tutarangize iki kiganiro ibyo bintu tutabivuze kuko kwanze cyane tuyangana n'ubuhake ndagira ngo abatwumva iki kiganiro cyawe bwana
Jean Claude Murindahabi abanyarwanda benshi barakibona baragikurikira felicitation ikiganiro bumva cyane ejo bumvise leta ishyira ingufu mu gushyira mu kubwira urubyiruko yuko ubwami bwari bwiza itababwira ububi bwabyo itababwira ko abanyarwanda bahagurutse bagahagurukana n'imiganda bamizi n'imiganda bagira ngo bagakora revolution bakabuvanaho ubwo bwami kubera ko bwari ubwami bushingiye ku buhake ibi nagira ngo tubivuge rwose uretse ubuhake utanga izindi ngero ebyiri zerekana ko ubwo bwa ubwo butetsi bwa cami butari bukwiye ko bwagiriye n'aba banyarwanda ingero ebyiri zoroshye hanyuma tubiye cy'ubuhake ubutegetsi bwa cami bwari bushingiye ku buhake kandi nabwo bushingiye ku bintu byironda ko ubutegetsi bwa cyami ngira ngo abanyarwanda bazi ko bwari bushingiye ku mwami twazakora ikindi kiganiro kuko no kuvuga ngo ubuhake gusa ntibihagije ngo umuntu w'urubyiruko ukiri muto ngo ahite yumva ububi bwabyo ariko hari ijambo rimwe umuntu ashobora gukoresha agahita yumva yuko ubuhake twigeze no kubwandikaho muri institut Sendashonga mu gitabo twanditse dusobanura uko bwavuyeho n'iki ubuhake ni ibintu bikomeye cyane abantu bakwiye kuganiraho byo kuba abaturage bamwe bari bahatse abandi by'agasuzuguro ku buryo abaturage nta nubwo bwavanyweho n'abanyarwanda bwavanyweho n'umuryango w'abibumbye kuko bamaze gushyiraho uburenganzira amasezerano mpuzamahanga y'uburenganzira bw'ikiremwamuntu baje kumenya ko mu rwanda kimwe mu bihugu byari bigize mu by'ukuri navuga ngo byari bigize umuryango w'abibumbye kuko cyari mu ntuza y'ububirigi ububirigi aribwo bwari bushinzwe kukiragira nabo baza kumenya ko muri bimwe mu bihugu mu by'ukuri biri ku isi hakorerwamo ibintu by'ubuhake ibintu biteye isoni ese wabigereranya n'ubucakara wabigereranya n'ubucakara ntabwo bavuze ko ari ubucakara mbo uva byaba birebire iryo jambo ryari nari ngiye kuryibagirwa ni ubucakara bukomeye cyane ntabwo tuzakora ikiganiro cyihariye yego tuzakora ikiganiro kigali ni uko rega hari n'imiterere igaragaza yuko umwami nyine arica agakiza ubutegetsi bwihariwe n'ibyo byegera by'umwami nicyo ngicyo mushaka kuvuga ahanini ariko ndagira ngo mbere yuko tuza gusoma n'ibitekerezo abandi batanze kuko hari ababakurikiye batanze ibitekerezo ni ngombwa ko mubitega amatwi n'ibibazo byabo ababifite mukabisubiza Emmanuel ijambo ni iryawe ndabona na Victor Safari yateye urutoki nagira ngo tukivuga icyo wari ubajije muringo mubaze uti ni ikihe kintu kigaragaza ububi bw'ubwami byonyine kumva ko hari umuntu ufite uburenganzira ku buzima bw'umuturage ashobora kumwica kumukiza tubyihorere ashobora kumwica ni umuntu ushobora kwiha uburenganzira akica abantu akirirwa yica umunsi wose ejo akabisubira icyo kintu kidafite butangira ariko tugarutse ubwo Kagame yifuzaga ingoma ya cyami hari na mugenzi wacu udukurikiye wabinyibukije ibyo hari n'ababwiraga witwa Dominique Wajambo ati Kagame no mu nama ya FPR inkotanyi nyuma y'amatora ya 2010 nari nibagiye umwaka yaravuze ngo abantu batangire batekereze uko u Rwanda rwayoborwa n'umugore ibyo yarabivuze rwose arakoze Dominique Wajambo yarabivuze noneho icyo gihe mwibazaga ngo kuki inkotanyi zimaze gutsinda zitashyizeho ubwami zitashyize zidekreta ubwami impamvu ni imwe gusa ni uko Kagame ntabwo yari yizeye ko abaturage babimwemera yari atari yamenya abaturage b'abanyarwanda bigira ngo umurimo yabivuze ariko ku rundi ruhande hari umwami wavugaga ko yemewe ari we Kigeli Ndahindurwa ni ukuvuga iki niyo mwarakurikiye amateka hagati ya Kagame na Kigeli Ndahindurwa yaramurwanyaga Ndahindurwa yavuga ati ngewe nzataha ndi umwami bakagenda bakamwinginga bakamwoherezaho za delegation zimusanga yatashye nk'umunyarwanda ko abandi batashye ati no ngewe nzataha ati keka nimaze mugakora referendum ntabwo iyo bari gukora Kagame yari afite ikibazo ko ashobora kubangikanya n'umuntu ufite ubwami de fait
nukuvuga Kigeri Ndahindurwa noneho we unavuga ko azaba umwami uganje nukuvuga atari wa wundi ufite atarabusoni atafite uburenganzira bwo kwica ngo akize ari umwami uzategekana na parlement donc ibyo Kagame yarabitinyaga ni nayo mpamvu yamuhejeje ishyanga rwose kugeza ubwo bazanye umurambo we ariko dayero yatinasabye ko bawuzana kugira ngo bizimangatane nyine hatazagira n'umuntu wongera kumutekereza avuga ngo hari umwami w'u Rwanda sino Kagame yaje afite mu mutwe donc mbere na mbere yari azi neza ko nibajya mu bintu bya repubulika repubulika bivuga demokarasi iyo bavuze demokarasi bavuga amatora ntabwo Emmanuel urashaka kuvuga ko Kigeri Ndahindurwa we yumvaga habaho icyo bita mbese monarchie constitutionnelle ubwami bugendera ku itegeko nshinga hariho guverinoma isanzwe itayita umwami mbese uganje noneho hakabaho ubutegetsi bugendera kuri guverinoma yanyuze mu by'amatora mu gihe mushobora kuba muri mwebwe uko muri batatu muri kwemeza ngo abariho muri iki gihe bo bishakira bwa bwami buri hejuru ya bose bukifatira byose bukayobora uko bubyumva monarchie absolue abubu muratekereza yuko ariko babyifuza niko muzakurikire interview za Kigeri Ndahindurwa buri gihe yavuga ati jyewe narahiriye nasinye yavuga gusinya nasinye ku mwami constitutionnel niryo jambo yavuga mu gifaransa buri gihe nasinye ku mwami constitutionnel icyo kintu bari bakizi ni ukuvuga ko wari gushaka kuvuga ngo arashaka ubundi bwami bari kuvuga ati hari umwami n'ubundi wari mu murongo wabwo wavanga ku butegetsi n'ubundi yari asanzwe ari umwami hari abasaza b'abamonarshiste hariya bariya bose tuzi bariya mu nama y'igihugu y'u Rwanda y'igihugu ku gihe cya Mutara Rudahigwa bariya abasaza bose batahutse bose bari abamonarshiste bari bategereje ko azaza Kigeri none bakongera bagakura ubwami none babona Kagame arabirwanya ntibabyumvikanye bamwe noneho bavuye ku butaka baragiye afet ubwami arimo gutekereza ni ubwami bundi bwe ubwo buri ingoma yari avuze ntabwo ujye bintangaza ko yafite ibintu icyo gitekerezo yongeraho akantu ibyo Manuel avuga muri make kuko twari tugiye kujya kuri Victor Safari yego muri gake ibyo Manuel avuga ndabyemeye ijana ku ijana ndongeraho akantu gato muri 1994 kiriya kibazo cy'ubwami ntabwo cyari kibabaje cyane ko abari bafashe ubutegetsi bari bagifite igihe imbere yabo bari bafite igihe imbere yabo bakizera ko amahanga akibizeye bashobora kugira ubungubu ubuseyirije ubuseyirije abari bareba ukuntu aribyo benda byabafumire yo guhindura kugira ngo barebe niyo bitakwitwa ubwami byumvikane neza ushobora gushyiraho umwami mwebwe murumva batinyuka gushyiraho monarchie absolue nibyo nari ngiye kuvuga bashobora kudashyiraho umwami ariko bakahindura uburyo umuntu asimburwa n'umwana we urumva bikaba bitiswa ubwami ariko abanyarwanda bakaba barateguwe wumva ko rwose umwana gusimbura umubyeyi we ari uburyo bwiza ndetse bifite naho bihuriye n'umuco w'igihugu ariko uretse no kuba umuntu no gusimburwa n'umwana wawe ubundi ku rwego rw'igihugu atari entreprise atari igihugu atari ikigo cyawe ku rwego rw'igihugu ubundi naho ntabwo byumvikana na gato naho umuntu yaba abifitiye ubushobozi n'ububasha ntibigaragara neza ariko noneho muri iki gihe hari n'umwana se ugaragara nk'uwashobora oya hari n'ikibazo tuvuge ugereranyije u Rwanda n'Ubugande buriya nka buriya Museveni wenda afite umwana ufite ipeti rya jenerali nawe uteye ikibazo sinimva bitindaho ntabwo nshaka kwinjira mu kibazo cy'Ubugande ariko hari umwana ufite nibura ikigero cyavuga ngo yasimbura umubyeyi urumva mu Rwanda ho abana bahari baracyari bato ariko wumvise yuko perezida wa repubulika yigeze kuvuga avuga ko abona mu bamusimbura yabikomojeho sinzi igihe sinibuka neza avuga ko ari abantu ubu ngubu bakwiye kuba batarengeje imyaka 40 urumva ubwo iyo yavugaga abantu bahise bavuga ko abana imyaka 40 yavugaga nyine ikigero cy'abana bye kuko umuntu agerageza kubihuza n'ibyo yavuze mbere
nibyo yigeze donc ugasanga ari muri iyo formule kandi muri iyi minsi ni ikintu gikomeye cyabaye kumva guhera muri 2022 umwana we winjiye mu gisirikare yarabaye suriye tona ubungubu akaba amaye maju ubungubu akaba abaye maju ibintu n'ibintu bidasanzwe abanyarwanda bakwiye gutekereza urumva kandi bitureba twese baba bahunze ndetse n'abari ku butegetsi n'abari abasirikare bari mu gihugu barwana bapfurupfu bamenye ko hari umwana urimo kuzamuka mu mapeti ubu utegurwa reka tukomereze kuri Victor Safari urakoze cyane Jean Baptiste nkuri ingoma hari ikintu mu gifaransa bita nepotisme ntabwo ari ikintu kijyanye ni no muri ibi bihe ni ibintu byahozeho kera ariko nabyo bidashobida ari ibintu bidakwiye ni ukuba umuntu nyine asimburwa n'umukomokaho navugaga nti nta nubwo bigaragara neza ku gihugu niyo umuntu yaba abifitiye ubushobozi bagira ukundi kuntu babigenza ariko ntibibe icyo kintu cyo gusa nk'aho umuntu ubutegetsi bw'igihugu abugize umurage w'umuryango urumva noneho niyo haje no kutagira ubushobozi no gushakisha noneho biba byo kwibazaho kurushaho Victor Safari wari wateye urutoki kuko hari icyo wumva gushaka kongeraho hari icyo nagira ngo nongereho kuko hari uburyo nkuri ingoma yaravuze ubwami ariko nsanga rimwe na rimwe hari igihe ibihe byashize tutabasha kubisohokamo kuko njye nibaza ko ikibazo atari ubwami aswa nta nubwo ikibazo ari repubulika ku rwanda njyewe kuri njyewe nuko mbona n'uwagarura umwami uyu munsi mu rwanda kuri njyewe nta kibazo byantera mva mu gihugu kidajyanyoborwamo n'umwami ahubwo ikintu tugomba kwibaza ni ikintu kimwe ni ukuvuga tuti araza mu gihugu gifite amategeko ameze ate kuko na repubulika dufite nayo iri mu mategeko ameze ate niba tutabasha gukora konstitisiyo irimita ububasha bw'umuntu tudashobora gukora separasiyo du puvuwari niho hantu ya puvuwari abusori ibera mbi kesa swa ku mwami kesa swa ku repubulika nk'uyu munsi wa none tukaba turi kuvuga umwami ariko hano mu bubiligi umwami dufite ntago urabizi ko bagiye kumuvana mu budage ntago ari umubiligi dosushe nk'uko hari n'ibindi bihugu byagiye bigira ka nk'izongizo hano mu burayi ariko noneho rero turebye repubulika yacu hari ibintu ushobora kureba uyu munsi wa none ugasanga ni bibi cyane kuruta ibyabagaho ku ngoma ya cyami ndabaha urugero uyu munsi umuturage arahinga bagashyira mu makusanyiro akabura icyo kurya ibyo ntabwo byigeze biba ku ngoma ya cyami washaka kujya guhingira umuntu nibyo ariko ntabwo bigeze bakubuza gusarura ibyo wahinze uyu munsi umuntu arahinga byose akabibaha bakamugenera agakombe ko kurya cyangwa se akajya kubigura bamuha igiciro bo bagennye ari we wabihinga nuko ni ikikwereka yuko turi muri situwasiyo irenze njyewe rimwe na rimwe mbona hari ibiriho birenze n'ibyari bibi kuri iyo ngoma ya cyane ahubwo njye kintu nibaza rero ndavuga nti hari abantu babayeho mu gihe cyabo no mu myumvire yabo ikintu gitangaje ni ukubona ko tugeze mu mwaka w'2024 umuntu yumva ko ashobora gusimburwa n'umwana we umuntu yumva ko ashobora gukoresha abaturage bagahinga ntibasarure bakamuhereza umuntu yumva ko ashobora kuza agafata abaturage akimura nta ngurane umuntu akaba yumva yuko ijambo ryavuzwe na perezida wa repubulika ryahindutsemo irivuze umwami ibinyamakuru bikabyuka byandika abantu bakajya kuri social media bakandika irivuze umwami ikibazo cyacu ni ukuvuga ngo ibihe biragenda ariko hakagira aho dusigara mu bikorwa bimwe na bimwe
Kuri njyewe rero yaba umwami yaba repubulika, ikibazo twagira ni kimwe gusa, ni ubutegetsi buza ugasanga nta separation de pouvoir, umuntu afite ubutegetsi bwose bwose, ariko icyo bita bwose arica agakiza, aritsamura umuntu bakamuroga, aritsamura bagafunga, yavuga bakabyuka bandika, ni ikibazo gikomeye cyane. Haramutse hari amategeko, ndagira ngo mbabwize ukuri yuko niyo yaba ari umwami cyangwa yaba perezida wa repubulika, hari kadere adashobora kurenga. Ndabashimiye. Ya, urakoze cyane Victor Safari. Mbere yuko Emmanuel akomezanya ijambo, ndagira ngo munyemerere tugire ibitekerezo dusangira cyangwa dusangiza abandi, kuko hari abantu babakurikiye nabo baba bafashe umwanya wabo bakabatega amatwi, ariko bakagira nabo icyo babumva bavuga ku ngingo nk'iyi ngiyi tuba twateguye. Reka duhere kuri Noraline 110 aragira ati nawe urashaka ko mbese ni nkaho avuga ati ibitekerezo byose bitangwa cyangwa nibyo twumva hirya no hino, ati muramenye ntihakagire uwakwifuriza yuko Madame Victoire Ingabire yicwa, ati muramuziza iki kwa gati kashinzwe na Allah kadahungabana, Timeo Danaos ati muraho neza, Victoire Ingabire yibasiwe kubera ko iteka rya perezida rimufungura mu Rwanda rigomba kurangirana n'igihano cy'imyaka 15 mu mwaka utaha w'2025, kongeraho uruviri ni ukumuremera ibindi byaha cyangwa igifungo. Ariko wa mugani muze kongera hagira utanga igisobanuro cya biriya byo kongera uruviri mu isaha, icyo bishatse kuvuga neza, hari abantu bifuza yuko mwabisobanura kurushaho. Timoda na hose akagira ati Ingabire Victoire yabaye muhati ibicumuro, akawa mugani wa kana kantama na kiru kana k'intama n'ikirura anyo elu. Hanyuma hari Ntakiruta Imana Emmanuel nawe uvuga ko abakurikiye kino kiganiro ubwungo bw'umurasire, sinzi ababwira ngo mutandukaniye he na ba Kagame ko mbona atera mukikiriza muraha agaciro sakwe sakwe ya RPF na Victoire Ingabire. Sinzi rero iyo ndi kubona uwayanditse kame ikibanze, wenda ashobora no kuba afite abandi bakorana. Ikibanze ni uko kugeza ubu ngubu abantu benshi twabonye ko bagaya amagambo nk'ariya, bamwe banavuga yuko ni nabyo n'abavoka ba Madamu Victoire Ingabire Umuhoza bavuga yuko ari nka rutwitsi, ari gukongeza ibintu by'inzangano no kwibasira umuntu. Ibyo ni byo by'ibanze mu kiganiro, nta wuri kwikiriza ibivugwa n'uriya mutegetsi. Hanyuma rero Donatuwera tese yamwibasiye bituruka kuki? Mujye mureka gucabiranya. Mbese we ntago abona ko yamwibasiye haze kugira uwamubwira kandi kajambo wenda akamufasha kubyumva neza. Hari Marie ati impamvu Kagame yongeye kwiha Ingabire ni uko azi ko ubutegetsi bwa Amerika bugiye guhinduka. Ikindi kandi bazi neza ko Trump atita kuri Afurika ku buryo gukurikirana Ingabire atabishyiramo akabaraga. Jean Kaunga ati mufite peace criminal ku mwanya w'uperezida ufite imimerere y'ubukriminali muri roho ye, azabarangiza mwese nimutamufatira mu maguru mashya. Hari uwitwa afite izina rwose ntago ndeka nsomi Rukara irindi riragoye ati ko bo ni njyewe wahaye ubutumwa, ndagira ngo mushimire ubwo ari ubwanjye ninjye bureba njyenyine, ndamushimira cyane mpaye ubutumwa nzabugerageza. Urakoze Rukara, ariko irindi zina ryawe mbare ntago nabasha kurisoma. Hanyuma Marie Jeanne Mukankuranga ati buriya se koko
niko baganira ku kibazo cy'igihugu cyangwa nibo baba bagiye kwikoma igice cy'Abanyarwanda? Buriya se niba ingoma ya cyami niyo bakurikiza, ubu barazigaruye ku buryo ubu rwose bimeze neza? William Gatera ati vuga vuga uje kwirira ibinini. Oya, yavuze amagambo yo gutukana, reka tuyihorere. Hanyuma hari Wakanda Forever ati nawe ni uko, nimushaka kuvuga ibyo munenga ku byavuzwe mujye mubivuga mukoresheje ubupfura bw'Abanyarwanda, imvugo isukuye, hanyuma tubisome. Hanyuma Marie Jeanne Mukankuranga ati Ingabire akwiriye gushyigikirwa n'umunyarwanda wese ukunda Abanyarwanda, ni umunyarwanda ukunda Abanyarwanda wese kandi wemera ko yitanze bidakorwa na benshi. Hanyuma rero hari William Gatera ati ibyo muvuga murasa nabyo, ubu mugiye kuzagushyanga kubera nawe nuko n'ikintu sinzi impamvu buriya abantu umuntu ashobora kunenga ariko akoresha imvugo, umuntu ashobora no gusomera abandi, umuntu ashobora no kunenga bikanadufasha akagira icyo atwungura atunenze, ni ibintu bishoboka rwose. Ntabwo nta kunengwa kugira ngo dukosore, niba hari ibyo tugomba gukosora ariko nanone nigeze no kubona n'umuntu anenga ikiganiro atateze amatwi kubera ko bamubwiye bati no, batumiye kanaka nawe jyaho unenge atumvise yuko wenda n'uwo muntu dushobora kuba turi kumucaranjinga, turi kumubaza kugira ngo ibintu avuga wenda cyangwa se imikorere ye abantu bibazaho tuyimubazeho. Ariko ukumva hari Dominique wa Jambo aragira ati umuturage ahinga ibirayi ntagire uburenganzira bwo gusarura, ukuri nta mwami w'u Rwanda wabayeho ari umugome ku kigero nka kiriya. Rene mbabarire gato byari bitirimutse. Hari Rene Shoronge ati Safari hari ikintu wenda utazi byo ku ngoma ya cyami, wari uzi ko umuturage yajyaga guhingira umutware n'umuryango we wose? Hari uwitwa Obabi Kayitesi ati erega ntago muzamutura hasi murabeshya, mwifashe rero mukore agakundi. Ati ati ndabasetse ntacyo mwamutwara, ni uko nguko abyumva. Hanyuma hari uwitwa Nkeneyimana Jimmy Christophe ati ko muri abasaza ayo magambo y'urwango nibyo muzaraga abana banyu. Sinzi ababwira ahubwo, kuko abatumirwa kugeza ubu ngubu icyo bavuze ni uko icyo bavuga ibintu by'urwango, ahubwo abantu aribyo bari kugaya bavuga bati kuki abantu batareka ibyo bintu by'inzangano, nibyo twa nicyo cyaduhagurukije kugira ngo abantu barebe ukuntu bakosora ibyo bintu by'umwuka mubi. Dominic Wajamba ati ngo ibi wabisomye Emmanuel, ibi wabisomye. Hari Kamiru Nyenya ati Kagame ntakeneye guhindura u Rwanda ubwami ngo arutegeke nkawe, none se Corée du Nord si République, Kim Jong-un ntategeka nk'umwami se? Yarasimbuye se rwose? Uru ni urugero rwiza. Obabi Kayitesi ati se mwebwe ko muri kuvuga nabi Kagame ariko mwe mugakomeza mukamuvuga Kagame, buriya twamuvuze nabi cyangwa abantu batumirwa hano banenze ibyo babona bidakwiye mu byo yavuze? Icyo ngicyo nta n'ikibi kirimo, ntawamututse ntawamuvuze nabi. Kami Runyinya ati Kagame se ko ashaka kwereka bamatse ibihugu ari demokrate inyungu afite zo guhindura u Rwanda ubwami yabona nizi ntazo rwose? Murabyumva? Mbese hari n'abavuga bati se ubungubu koko yahindura u Rwanda ubwami agasobanura ate ibya demokarasi? Ariko twari twavuze ikibazo gikomeye mwari mwavuze ni uko ubwo bwami mwebwe mubona basa nk'aho baciraho amarenga ko atari ubwami bwa bundi nk'ubwo tubona muri ibi bihugu nk'Ububiligi, Ubwongereza, Danemark na biriya bihugu bya Scandinavia, ahubwo yuko mwese mubona ari bya bindi bita
ubwami butwara byose na bose uko bubyumva, kandi n'abantu guhatanira ubutegetsi ntibibe byakorwa mu nzira za demokarasi, nta bitandukanye rero na monarchie constitutionnelle, ubwami bugendera ku itegeko nshinga. Ndagira ngo tugane ku musozo w'iki kiganiro. Ariko Jean Claude hari akantu ndagira ngo mvuge ku kagana ku mwanzuro, mu mwanzuro muvugemo, mu mwanzuro turifuza ko mwaduha ibitekerezo biganisha ku cyo abanyarwanda bakora bafitiye ubushobozi, twese twishyiremo icyo abanyarwanda dufitiye ubushobozi cyatuma umwuka urimo ubwoba cyangwa gushyirwaho iterabwoba, umuntu akaryama atazi ko buri buke, umuntu akabura uburenganzira bwe kwisanzura no gukora icyo yumva cyamugirira akamaro kikagirira n'akamaro igihugu. Turashaka ko buri wese aganishe ku mwanzuro utubwira icyo abanyarwanda dufitiye ubushobozi twakora kugira ngo umwuka ucururuke, abantu barebe n'ukuntu igihugu bakiganisha mu nzira nziza. Ya nibyo, nagira ngo hari akantu Safari igeze kuvuga ati u Rwanda rubaye ubwami rwaba Repubulika ariko rukagendera ku mategeko ntacyo byaba bitwaye, nanjye ndabyemera. Ariko ikibazo gihari ni uko u Rwanda rudashobora kugendera ku mategeko muri ubu buryo bwa Kagame, kuko u Rwanda ruyobowe n'igisirikare. Ni ukuvuga ko mu by'ukuri biriya bavuga uti umuturage ntabasha kugera ku byo yahinze, umuturage ntashobora kubona ingurane y'ibintu bamusenyeye. Ibyo byose ni uko u Rwanda rutegetswe igisirikari, niho wa mbere hari igisirikare cya kindi gifite, usanga ahantu hose guca imanza mu baturage, kujya mu nama mu baturage, kujya gutangiza amashuri. Wari wabona aho abasirikare bajya gutangiza amashuri, wari wabona aho abasirikare bajya mu nama z'umurenge. U Rwanda ruyobowe ku buryo bwa gisirikare, noneho umusirikare mukuru akaba yitwa Kagame, ibyo byose akabikapitaliza bikamufasha kugira ngo atere ubwoba abanyarwanda bose. Ari naho ngiye gusoreza mvuga nti icyazabica n'icyaba cy'abaturage bagomba kujyaho ni iki. Abaturage cyane cyane ab'imbere mu gihugu turabizi bafite ingorane, bafite ingorane, bagira ubwoba bwo gupfa, nta wifuza gupfa, birumvikana. Ariko rero nibo bo guhitamo, ese bazakomeza kugira ubwoba bizaherere igihe ki? Icyo ni ikibazo bagomba kugira. Njyewe nigeze gutanga urugero rworoshye. Igihe basenyaga Kangondo wabonaga abantu bameze nk'interahamwe bahaye amapiki ngo baza no guhemba, nyuma bakaza bakajya ku nzu bakayisenyagura, bagakurikiza kabiri bakayisenyagura, ya gatatu bakayisenyagura, abaturage bifashe gutya bamanjira. Abo bantu ntibafite imbunda, s'il vous plaît. Abo bari gusenya amazu ntibafite imbunda. Mwebwe abaturage basenyera mugiye kujya mu kangaratete nibura imyaka itari munsi y'icumi, mwarabuze aho mu kuki mutabirohaho barimo gusenya. No, reka mbivuge kuko tukwiye kujya impaka. Tukwiye kujya impaka, urumva wowe bajya aho ngaho bakagurana. Wewe ndabyumva wewe, ariko ntabwo wakora ngo ubyemere, atari ko ngiye mbyumva. Wewe reka twumvikane, tubanze tubijyeho impaka, kuko niho uvuga uti abo bantu nibabafate mu majosi bagundagurane. Ngewe reka mbanze nkubwire uko mbyumva, noneho ukomeze. Ahubwo ni ukuvuga ko ibyo bintu abariya bari kubikora baba byahawe umugisha n'abafite ingufu aribo bafite ubutegetsi. Uwo muturage nta hantu ari, ahubwo utubwire ukuntu ubwo butegetsi abo baturage babuhindura kugira ngo abo bahawe izo mbaraga, kuko kwaba ari ukujya kurwana. Urumva icyo nshaka kuvuga? Ikintu ahubwo gishoboka aho kugira ngo bajye kwiroha kuri abo bantu bagundanuragurane banicane, kandi mu by'ukuri ba bandi batijwe imbaraga n'ubwo butegetsi, ahubwo gushaka uko abo baturage bahindura ubutegetsi akajyaho ubutegetsi butabateza ibyo bibazo, butabashumuriza abo bantu, nicyo kintu cy'ibanze. Naho kujya kurwana niwo bakubyemera. Ndabyemera Jean Claude, ndabyemera. Ariko imbaraga buriya butegetsi bufite ntabwo kubuhindura byoroha nk'uwo mwanya nk'uko bavuga ngo rimwe kabiri. Oya, ariko hari uburyo bwo kubuca intege, kubica amaboko gahoro gahoro. Nari nguha urwo rugero, yenda ntubujyane kure ngo dukabye, ariko abaturage bariya baza gusenya
bataha mu miryango ni abasore bazi kubera iki batabakorera nk'inama bakavuga ati nimwongera kujya gusenya ahantu ngo murakora amafaranga twebwe tuzaza tubavanemo ayo mapiki tuyajugunye niba ngombwa tubahambiye bakabagira izo nama noneho babyumva genda shaka ko bagira ikintu bakora kuvuga ngo uzategereza ngo uribombaritse ngo ahubwo uzajya ukoma mu mashyi ntabyo ari byo oya bizarangira ikibazo ngira ngo dusobanurire ni uko nshobora kuba nibeshya n'abatumirwa nicyo twabatumiriye batubwire ndahari ikibazo ni ubutegetsi saba bugushumuri abo bugushumuriza nabo ntibakabaye babyemera ariko kujya kwihambirana nabo mugafatana mu majosi ntabwo numva ko ari wo muti ahubwo kuba abantu bareba uko bashyiraho ubutegetsi bubabereye butabashumuriza abandi abo bagushumuriza kujya kurwana nabo mukicana sinzi niba ari byo biri buhindure ubutegetsi abatumirwa bagira icyo babivuga kuko ntabwo numva kujya gufatana mu mashati no kwicana hagati y'abaturage ahubwo twanabivuze mu ntangiriro yuko kimwe mu by'ubutegetsi bushobora gukora ari ukuryanisha abantu icyo ni cyo abaturage bagomba kwirinda reka mbaze mbisobanure ho gato akantu iminota umwe gusa mana Jean Claude ibi bintu u Rwanda twabonye uko rwahindutse ndetse twabonye na periyode y'interahamwe interahamwe zatangiye bavuga ngo ni na urubyiruko rw'amashyaka noneho batangiye gukora imyitozo munsi ya za bisi abantu bakabibona bakagira ngo ni ibintu bisanzwe noneho kugera ubwo umunsi umwe basimbuye n'abasirikari bakaba ari bo bakomanda abasirikari n'abapolisi n'abajandaro icyo kintu abantu baraketse kiraza abantu bakireba ubutegetsi bwari hejuru ntabwo ari bwatumye abo baturage bo hasi ariko bagikurikije abaturage bo hasi kubera indonke zabo abo abari bashinzwe amakomine amaseribiri bavuze ngo ngo tubonye uburyo bwo kugira ngo twisarure natwe ariko bakibagirwa ko niba usara kuri mugenzi wawe ejo nawe bizakugeraho aho hantu niho ushaka kugaruka ku banyarwanda b'iki gihe biriya bintu barebera abo bana babikora ari abana babo bari bakwiye gutangira kubafatira disikuru bakababwira ati ibi bintu muragana mu murongo w'interahamwe bakabyumvisha batabyumva kugira ngo dusobanure neza mbere yuko tunumva n'abatumirwa bandi Emmanuel wigeze gukomoza ku kintu cya gisirikare ubundi nibyo koko abasirikare bafite ibyo bashinzwe ntabwo bashinzwe politiki bafite umurimo wabo ariko wabisobanuye neza yuko habamo no kuvanga aho umuntu w'umwofisiye ashobora gufata ijambo nk'aho ari umunyapolitiki kandi atari zo nshingano z'icyo wajya usobanuye ariko niba banatumwe kugirira nabi abaturage ngira ngo icyoroshye si uko abo baturage bavuga ngo ariko uwarega agatuza tugahangana nabo ahubwo icyo mwatwungura mwebwe muri gufata ijambo kugira ngo abantu bahindure imyumvire bumve ko ntabwo umuntu ari mu gisirikare kugira ngo agirire nabi umuturage kabona naho yaba atumwe n'umutegetsi wo hejuru ko ahubwo n'abo basirikare n'abaturage aribo bakumva ko badakwiye kuryanishwa hagati yabo ko rero kuryanishwa biva ubutegetsi budashobotse icyo ngicyo uko ari cyo cya mutubwire uko byagenda naho ku ikintu cyo kuryana cy'izo nzego cyangwa cy'abo baturage ntabwo mbona ndagira ngo munsobanurire niba ahubwo atari umutego rimwe na rimwe n'abashaka kwizirika ku butegetsi banakoresha wibagiwe le printemps arabe donc ibyabaye mu barabu abaturage barahagurutse bavuga bati ibintu birarambiranye kugeza none n'ubwa polisi bohereza kujya kubatangira basanze ari ngombwa kujya ku ruhande rw'abaturage ni ukuvuga ko abaturage nibo babitangiye abapolisi n'abasirikare bazanye ni ibintu bigaragara none usigaye kumbwira ko bariya abapolisi bariya abasirikare bohereza kujya gufata abantu no kubakubita no kugira gute batakomoka mu miryango bafite ababyeyi babo na bakuru babo basufura ariko kubera ko igitugu cya gisirikare cyabinjiyemo ko bazi ko perezida w'umusirikare w'imana ashobora gutegeka bakabica kandi kuko bibaho ariko gahoro gahoro batangiye kwiyumvisha ko nabo bagomba kugira uruhare abasirikare nabo bagomba kwiyumvisha ko bagomba kugira uruhare n'ubundi bakareka abaturage
bababwira ati mujye kubatangira bakirebera hirya. Urebye hirya se ndo kubwira ngo kuki utatangiye umuturage, wavuga uti ndarebye hirya umuturage anyuraho. Hari indi filozofi abantu ntabwo ikitugwa bazakereka ngo gikomeze kuriya, ntabwo kizagira iherezo. Agomba gutekereza uburyo bwo kukirwanya mu buryo yenda navuze bahere kuri aya madisikuru bafata, hanyuma byakwanga nabo baturage babo basore bakabazirika, ahubwo byaba ngombwa niba wanze kumvira umuryango wawe bakubwira ati ujya gusenyera mugenzi wawe kuko nuramugira umutindi, byitekereze ko naje kugusenyera urahinduka umutindi. Ibyo bintu mubyumvishe, hariho abantu batabyumva bafata bariya banywi urumogi bakajya gute bakarusha muri ibyo bikorwa, ariko birasaba ko abaturage ubwabo babyumva. Nibahore bakoma mu mashyi ngo bavuga ngo yego yego yego, twa nibura uzi ko wabwira n'abantu ngo biciye umuntu akavuga ngo ntandika bivuge ngo ntatekereza, umuntu wakubwira ngo wanyiciye ngo singabivuge ngo kugira ngo ntarakaze ubutegetsi. Iyo ugeze kuri iyo nivo byazarangira gihe ki? Abanyarwanda bagomba gushaka indi filozofi yo Emmanuel, uraza kuko njya gufata ijambo udusoreza ikiganiro udusezerera. Reka twumve abatumirwa ubutumwa batanga bw'ibintu babona Abanyarwanda dufitiye ubushobozi, miliyoni 16 zifitiye ubushobozi bwo kugira ngo ejo bundi igihugu kiba cyagira ubutegetsi buha buri wese, butabuza butagira uwo bubuza uburenganzira afite, butagira uwo bubuza uburenganzira ahabwa n'amategeko. Kuko ni nacyo kibazo, nta nubwo ubundi ahanini nta nubwo umuturage hari n'icyo asaba n'ubutegetsi, ahubwo iyo ubutegetsi butabangamiraga umuturage kwiberaho no kwibeshaho, icyo ngicyo ni ikintu gikomeye cyane. Byagenda bite rero kugira ngo nibyo mwakwerekana miliyoni 16 zifitiye ubushobozi bwo kuba bahindura kugira ngo u Rwanda rube rwiza kurushaho? Jean Baptiste Nkuringoma, murakoze cyane. Njyewe numva navuga nk'ibyo Emmanuel Senga yavugaga, rero ndabona nza ibisubizo biri kuri buri wese, kuri buri rwego. Ntabwo ibisubizo ku kibazo nka kiriya gifite gituruka hejuru kikagenda kikagera mu mizi, ntabwo ibisubizo biri hejuru gusa. Ibisubizo biri kuri buri nivo. Emmanuel yavugaga yuko niba abantu boherejwe kuza gusenya, mwebwe mukaba mubareba basenyera, mushobora namwe kureyagiza ku ruhande rwayo. Urumva twavuze muri ibi biganiro, twavuze abasirikare tubona boherezwa ku rugamba bicirwayo, abantu bakajya kwicirwa muri Congo, mu ntara ya Kivu banapfa, ntibivugwe ku mugaragaro kuko mu by'ukuri baba bapfuye bya kijura. Iriya ntambara itari ntambara yemewe, ikorwa mu buryo bwa kijura. Urumva bagashyingurwa mu ibanga, rimwe na rimwe ababyeyi babo bakerekwa ifoto gusa, bakerekwa ifoto bakababwira bati dore umwana wanyu yaguye ku rugamba, ntibanababwire rugamba yaguye. Urumva aba bose bagomba guhangana nabyo. Twavuze ikibazo cy'uruviri, biriya cya kibazo Emmanuel yahereyeho cy'uruviri. Uruviri Kagame yavuze ngo rushyira mu isaha, ni uruviri rurimo ubutegetsi bwe, ubutegetsi bwa FPR bwatangiye. Yavuze kongera uruviri mu isaha, bashatse kuvuga iki? Ubutegetsi bwa FPR bwatangiye buriya bufite uruviri. Urumva uruviri rurimo rurashyira, uruviri rurimo rurashyira. Uruviri ni iki? Abashaka kuvuga ubumara ni ingufu. Uruviri sinzi niba uruviri, reka wenda duhere ku byoroshye. Uruviri njyewe nayinduzi ku igare, iyo utwaye igare ibishushanyo tubwira mu bikorwa w'ibyo ashaka kuvuga bihishe. Rimwe na rimwe guhera ku bisanzwe kugira ngo uze kugera kunza ku gishushanyo, kuko biriya ni igishushanyo. Reka tubanze twumve icyo ari cyo uruviri.
iyo twayemo igari kwa kundi banyonga iyo banyonga nuza hari igihe unyonga uruviri rugashiramo ukanyonga ariko nuza igare nirigende uruviri donc ridafite nuza uruviri ruhigari imbaraga iri kunyonga uruviri rero niko ruha nuza igare imbaraga urwo ruviri no muri ibi bya mekanike muri moteri y'imodoka igituma imodoka iturna n'urwo ruviri urumva noneho rero buriya Kagame avuga uruviri ko uruviri rugenda rushira ko uruviri bagomba kurwongeza muri biriya byo gukanda abatavuga rumwe n'ubutegetsi muriya byo kumerera nabi abantu bose batishimiye ari amafuti mu by'ukuri ni uruviri avuga neza ni semboro y'ubutegetsi bwe ni ubutegetsi bwa FPR bwashyize mu ruviri urwo ruviri rero abaturage barimo guhamagara mu manama muri ziriya nuza by'urubyiruko ngo nibo bagomba kurushyiramo gushyira mu ubwo butegetsi uruviri uruviri rero bagomba kwanga ibintu bagomba kwanga kubyitabira naho biracyashushanyije kuko ntabwo utoboye neza ku muntu ngenekereza ko hari nk'urubyiruko bashobora kuba bavuga ati buriya arashaka kuvuga icy'uruviri ni ibikorwa bakora bagira ngo bahashye abatavuga rumwe nabo ni imvugo nk'iyo ngiyo twumvisha ibyo ari byo naho ubutegetsi se ubutegetsi uruviri rega uruviri byaba birebire ariko uruviri nahera kuri ya Manuel yavugaga niyo bahamagaye abantu ngo baze gusenya mugahaguruka mukajya gusenya kuko mukabyemera babahamagara bati muze mu nama naha ibyo bavuze byose mugakoma mu mashyi niyo perezida yavuga ko ashaka kwica abantu mugakoma mu mashyi mwarabyumvise avuga ati gahunda dufite uyu mwaka bambe muri manda itaha tugiye kurwana abantu bagakoma mu mashyi nk'aho kurwana bivuga ikindi kintu kitari ukwica abantu kurwana ni ugufata abantu banyu bakagenda bakica abandi bantu kandi nabo bagataha iyo hagiye ijana hagaruka mirongo irindwi urumva mirongo itatu niba nkumva neza uruviri ni nko gukomeza bagafungira ubusa kuko mu bafunze hari abarengana hari abafunze hari ibyo bakoze hari n'abafunze barengana uruviri ni ukongeza umurego bagafunga n'abandi abandi bakongeza umurego kongeza umurego mu gukanyaga abatavuga rumwe nabo hanyuma se twibwirire ikintu ubona abanyarwanda bakora muri iki gihe hari ibyo bintu biteye ubwoba hariho uwo mwuka wo kuhoza abantu ku nkeke harimo uwo mwuka w'akarengane harimo uwo mwuka wo kubona ko n'itegeko ririho ariko ridashobora kukurengera abanyarwanda wowe urumva icyo bakora gifatika muri iki gihe cyihutirwa ni iki baba bari imbere mu gihugu baba hari n'abari hanze urakoze reka wenda ngaruke ku byo twavuze mu itangazo rya institution na shonga we turavuga tuti turasaba abanyarwanda gushyira hamwe bakabona ko igihe kigeze cyo kugira ngo bahangane na buriya butegetsi budashaka impinduka bahuza ingufu zabo bagerageza gushaka uburyo mu by'ukuri bahindura ibintu kugira ngo bashyireho igihugu abantu bose bashobora kubanamo neza mva ndebe ntabwo nasubiramo ibyo Victoire Ingabire yagiye avuga mu bitekerezo bye bya politiki twe tubona ibyo bitekerezo ubwabyo bihagije kugira ngo abantu babigendereho ejo bundi bashobora kugira gutya bakaba bafata Victoire Ingabire bakamufunga cyangwa ngo bate ariko twumva ko abasigaye bakomeza intego ye urumva njye nicyo cy'ingenzi nshaka gushimangira ni uko Victoire Ingabire ahageze ahangaha mu bitekerezo yaduhaye yakoze ibintu bikomeye bikwiye kudufasha gukomeza guhangana tugashyira hamwe tukerekeza muri iyo nzira byashimisha Kagame yumvise tugumye kuryana yafunga umuntu tukavuga ngo yagomba kumufunga ngo ni akazi ke ngo yikozeho
ibyo bintu yabigiriyemo iki ariko dufashe intego yo kuvuga tuti uyu muntu yarwanyaga akarengane natwe tugomba gukomeza kukarwanya mu by'ukuri igitugu ntabwo cyakomeza kutuganza iminsi yacyo uruviri ntabwo rwakongera kwiyongera reka wenda mbiniranga hari akandi kantu wigeze gukomozaho kare wenda biba bishobotse ushobora no kukavuga mu ntero ebyiri wavugaga yuko hari imbaraga za buriya butegetsi bwa FPR ariko ko atari bwo bwonyine ngo hari n'ababufasha washaka kuvuga bambatse ibihugu ibyo ngibyo wenda byaba ikiganiro kindi kirekire oya muri make uko kuko niba abantu bibaza bati buriya butegetsi ko butabereye igihugu cy'u Rwanda byagenda bite ngo abanyarwanda babwishyireho niba bushyigikiwe ni uko atari nabwo bwonyine n'abanyarwanda barebanye nabwo mu maso ni icyo cyo ragira ngo numve icyo uvuga aho bampatse ibihugu aho mu bihugu muri icyo nabwira abanyarwanda wenda mu magambo magufi ni uko muri iyi si ntabwo ubutegetsi bugira gutya ngo bwifashe bwonyine ntabwo umuntu agira gutya ngo yifashe wenyine afatanye n'abandi hari abantu baba bafite inyungu nyinshi icyo bita mu gifaransa za intere buriya ubutegetsi bwa FPR bumaze imyaka 30 bwarangiye kubera ko hari abantu babonaga burengera inyungu zabo nk'abanyaburayi babushyigikiye cyane hari inyungu babubonagamo ariko ndagira ngo mbwire abantu yuko ubungubu muri ibyo bihugu by'i Burayi abashyigikiye ubwo butegetsi abenshi bagiye ingoma zagiye zisimburana tuvuge niba Kagame yaragiyeho nko muri Amerika hategekwa hariya hategekwaga nde icyo gihe ni Bill Clinton Clinton yaje gusimburwa na Bush asimburwa na Obama asimburwa na ibyo bintu abo bagiye basimburana mu by'ukuri hari ibyagiye bihinduka mu bitekerezo no mu Bufaransa ni uko no mu Bubiligi ni uko niye ku buryo ubu ngubu ibyo bintu byagiye bihinduka ku buryo tudakwiye kwibwira yuko izo nyungu za intere zabaye zizakomeza kubaho hari ubundi buryo ibyo bintu bishoboka niyo mpamvu nkeka ko abanyarwanda badakwiye kwiheba bavuye ngo byaraturangiranye ngo abazungu ngo bari inyuma bagomba kumenya ko ibyo bintu bihinduka ko za intere zihinduka ko n'abantu bahinduka ni nacyo gitera impungenge bariya bagabo bari ku butegetsi mu Rwanda ni uko babona izo mpinduka zibaho kandi bakabona abaje bashya byanze bikunze batazakomeza mu murongo w'aho basimbuye ariko Jean Baptiste Nkuringoma mbere y'uko twumva Victor Safari kubera ko iyo tuvuga ubutegetsi ku isonga haza guverinoma mbo perezidansi guverinoma ni inzego wowe wabashije kuba hafi wabashije kubamo nta n'ubwo no kuvuga ngo kuba hafi yazo abanyarwanda bamwe bakunze kuvuga ko mu by'ukuri n'ubutegetsi bw'u Rwanda uko bumeze uko buteye ari abantu bakeya bifatiye izindi nzego zose zisigaye zikabakurikira ni nayo mpamvu nibaza nti nk'abantu batavuga rumwe n'ubutegetsi bashaka impinduka mu mwanzuro wadukorera ese byaba bikwiye yuko hatabaho ikintu cyo gukusanya ngo abanyarwanda barebane nk'abanzi kandi mu by'ukuri abantu babangamiye ari abantu bifatiye ubwo butegetsi umuntu yabarira ku mitwe y'intoki abandi basigaye badakwiye kuryana mu by'ukuri ahubwo bakwiye kurebana bakavuga bati hari ibyo tutabona kimwe ariko kiriya gihugu tugomba kukibanamo amahoro sinzi niba icyo kintu mwebwe mufite uko mugiteganya cyangwa niba munabikora kubera ko nta mpamvu miliyoni 16 abantu bakwiye kuryana kandi ikibazo gihari ari uguhindura
ubutegetsi bw'abantu babarirwa ku ntoki, ahasigaye abantu bakabana mu gihugu bakagira uburenganzira mu gihugu cyabo bose, nta urenganyijwe, nta uhigitswe, nk'uko turi kubibona mu mpungenge mwagize. Umva reka nkubwire, ntabwo iki ni ikibazo kiremereye cyane, ikibazo uvuga njyewe mu magambo magufi cyane kugira ngo wenda abatwumva basigarane, ni uko abantu bagomba kumenya ko abaharanira yuko haba impinduka bagomba gushyira hamwe bakamenya ko kiriya gihugu cyacu ari umurage wacu, twese tugomba guharanira ku buryo tufatanya tukagira ngo turukureho ubutegetsi bubi buri hariya, kandi tukabikora dute? Ubungubu ibibazo dufite ni uko abantu bashinga amashyaka, buri wese akumva ejo ejo bundi ari bukwiye kwicara mu rugwiro, umuntu akavuga ati ibyo dukora byose nari nkwiye kuba ari jyewe uzicara mu rugwiro. Urumva abantu bakwiye kwibaza mu bundi buryo, bakavuga bati ahubwo twakurahe twakuraho dute buriya butegetsi dufatanyije? urumva niyo nagira umwanya wenda nkaba nk'uwa cumi ariko tugafatanya kugira ngo ibyo bintu tuzabikubeho. urumva njyewe nicyo kintu navuga cyatubangamiye mu myaka hafi 30 ishize, ni uko abantu umwe aca hariya undi agaca hariya, dufite abantu bafite ibitekerezo binyuranye b'abahanga bafite na za informasiyo zikomeye bazi n'ibyo icyo gisirikare bakibayemo bakoze imirimo ya politiki cyangwa bakiri n'abato bize kaminuza bagize bate, njye nkeka ko dufite ibihagije kugira ngo tube twakuraho buriya butegetsi tubusimbuze ubutegetsi buzima kandi bukemure ibibazo, kuko nk'uko ubivuga ntabwo icy'ingenzi ari have impage, ntabwo icy'ingenzi ari have impage, icy'ingenzi ni ugukemura ibibazo. Ibibazo bihari kandi barabizi, abantu benshi ni abahanga barasobanukiwe, ntabwo ari ngombwa kuvuga byinshi cyane, ingenzi ni uko abantu bashyira hamwe bakiyemeza gukemura ibibazo kandi barabizi. Ya urakoze cyane Jean Baptiste Nkuringoma kuri uwo mwanzuro wawe. Tugiye kumva uko Victor Safari asoza, hanyuma ntibibe byatubuza gusoma ubutumwa bwa Haruna Arimbonye avuga ngo muzaze mu gihugu turabatumiye. Yego, ni Twagirimana David, turabatumiye mu gihugu muzaze turebe ko muri abagabo batarya ibiryo by'abana. Ariko sinzi niba biri mu rwego turimo ibi ngibi kuko bo hari na Mike Murenzi ati ubwo muba mureba mwebwe mwahindura iki? Byarabayobeye. Habarugira Sidio mu bo ya uyu nguyu we ntabwo yabashije kubona icyo yavuga, ahubwo yagiye mu mvugo zitari nziza. William Gatera ntabwo nagira ngo hatagira igitekerezo na kimwe tudasoma tu, nsanze nta bitekerezo birimo, ahubwo ni aho kugira ngo batwungure. Urabona ko mbese umuntu yanabivuga hari ababa baratakaye, mbese ukabona ko nabo bari mu ruhande rw'abateza ibibazo, kandi ahubwo twifuza ko ibibazo byakemuka abantu bakabana neza. Ndagira ngo Victor Safari, ni ibitekerezo waba utatugejejeho bigaragaza yuko bishoboka yuko Abanyarwanda nubwo Emmanuel Senga yageze kuvuga ngo ubutegetsi bw'u Rwanda n'ubutegetsi bwa gisirikare, kubera yuko yatanze ingero zigaragara, ariko si no kuvuga ko abasirikare bose bashimye ubutegetsi bumeze kuriya. Aho abantu bashobora gufungirwa ubusa, aho abantu bashobora kuvutswa ubuzima nta ku maherere, aho abantu bashobora mwahoze muvuga ibyo kwimurwa no gusenyerwa nta ngurane, aho abantu bashobora kwibasirwa, batanze ingero zirenga zigera muri eshatu, by'umwihariko urugero rwa Madame Victoire Ingabire Umuhoza ni urugero rugaragara. Ntabwo ari ukuvuga ko abasirikare bose bashyigikiye biriya bintu, ntabwo ntekereza yuko niba tuvuge hari aho abasirikare 100,000, ntabwo ntekereza ko bari mu gisirikare nyine
ariko ntabwo ntekereza ko bose bashobora kuba ushobora gusanga na 90% batabyemera uko bimeze, ariko bakaba bibereho muri ubwo buryo. Ni nayo mpamvu nari nabajije Jean Baptiste Nkuringoma nti mwe mukora politike ntimunakwiye no kumva ko iyo muri kuvuga guhinduka k'ubutegetsi mutabwira bakeya mwibwira ko ari abo mu batavuga rumwe n'ubutegetsi, ahubwo ko mukwiye kubirebera mu ndorerwamo ya 16 miliyoni zishobora kuba zamererwa neza kuruta uko byifashe muri iki gihe. Wakongera gufungura mikoro Victor Safari. Murakoze kumpa ijambo. Njyewe mbona sosiyete cyangwa se umuryango nyarwanda waracagaguwe ku buryo bukomeye cyane. Ubundi impinduka nk'izi ngizi zisaba yuko abantu baba bashobora kuvugana, kwizerana no kuganira ku bibazo bimwe na bimwe bibahuje. Ariko niba ufite umwana ukora muri polisi akaba adashobora gutaha ngo umubwire icyo utekereza cyangwa kubwira icyo atekereza, ni ikibazo gikomeye cyane. Ni ikibazo gikomeye cyane kugira ngo abantu babe bahuza bavuge ku bibazo bibugarije kandi bashobore no kuba babifatira ingamba. Hari ikintu Abanyarwanda bagomba gutekerezaho, ko ibyo bakoreshwa n'ubutegetsi mu nyungu z'ubutegetsi bishobora kuzabagiraho ingaruka ubwo butegetsi butakiriho. Kuko byabayeho bishobora no kongera kubaho. Ndagaruka kuri nk'abariya Emmanuel Senga yavugaga ati bajya gusenyera abantu, barabajyana bagasenyera abantu kandi bakabikora bahagarikiwe, bari gusenyera abantu babareba bavuga bati dore ndikana kuri kunsenyera inzu, abana bari aho ngaho bari kuvuga bati runaka dusenyeye iwacu. Batekereze ko icyo gikorwa gishobora kuzabagiraho ingaruka. Abanyarwanda ntabwo rero bagomba kwishora mu bikorwa bigirira nabi bagenzi babo, kabone niyo baba babishoyemo mu butegetsi. Ni ikintu bagomba kwiga kwitandukanya nacyo. Ubwo butegetsi bugende bujye, niba meya ashaka gusengera abantu azagenda abyikorere, niba minisitiri ashaka gusengera azagenda abyisengere. Ariko abaturage bo hasi badafite izindi nyungu muri ubwo butegetsi ntago bakagombye kugaragara bijandika muri ibyo bikorwa bimeze gutyo. Ku ruhande rw'abanyapolitike biradusaba kwigomwa, biradusaba kwigomwa ibintu byose, objectif yacu ikaba imwe gusa, ntabwo ari ugukura ubutegetsi, ahubwo ni ukurandura. Ni ukurandura kuko twahoze tuvuga ikigero cy'urubyiruko cyangwa se cy'abantu u Rwanda rubyiruye. Mugomba kwicara mukibaza yuko abo bantu bagiye bashyirwamo ibintu bijye mu nyungu z'uko ubutegetsi bushaka kubaka ingoma yabo, batitaye ku kibazo cy'uko umuryango nyarwanda uzaba wubatse ejo hazaza. Ni ikibazo gikomeye cyane rero, ntabwo gukura ubutegetsi ntabwo bizaba bihagije, kuko hari n'imyumvire mibi bagiye bashyira mu rubyiruko cyangwa se bagiye bashyira mu bantu. Rimwe na rimwe hari n'ibyo mushobora kubona nk'ibyo biba bica kuri komateri z'abantu, usanga umuntu adashobora gutandukanya ikibi n'icyiza, afata iby'ubutegetsi agashaka kubiha kredi yirengagije ibyo wenda mwebwe muri kuvuga cyangwa se na realite we abamo kandi abona mu gihugu. Ariko kubarwanya ubuyobozi cyangwa se kubifuza impinduka mu gihugu, ubu hari ikintu nibaza yuko tugomba gukora kandi tugomba gushyiramo ingufu.
ni ikintu cyo kutareba imyanya cyangwa se kutareba icyo waganya cyangwa se icyo wakunguka mu mpinduka z'ubutegetsi mu rwego rw'akazi cyangwa se rw'izindi nyungu. Inyungu ya mbere dufite ni iyo kwikiza ingoma itubuza amahwemo, niyo nyungu ya mbere ubundi twakagombye kuba dufite. Icyo ngicyo cyonyine kibashije kurangira, ibindi byose abantu bakwicara bakabiganira me tanke tugitsikamiwe n'iyo presiyo militeri na buriya butegetsi bw'igitugu butagiruka butagira igitugu gisa nabwo, ntabwo n'iyo myanya abashaka kuyirwanira ntayo bazabona, ntayo bazabona. Igihe badashobora kwicara akaba ati sinshaka njyewe ikintu ushaka cya mbere, icyo ushaka cya mbere dufatanye n'abandi kugira ngo dushyireho inzira imwe dusunikire hamwe. Hari ikibazo nabazaga cyo kugira ngo menye niba mushyira ingufu mwebwe mukora politiki mushyira ingufu ku yaba mu mvugo cyangwa se mu migirire yanyu igerageza yirinda kumvisha umubare munini w'abanyarwanda ko mubabona mu gatebo kamwe nk'abari ku butegetsi. Hari abashobora kuba kubera gushaka kuramuka bakiri muri mu ndirimbo nyine no gukoma n'amashyi imbere y'ubutegetsi, ariko sinzi niba mubasha kugira rya jisho rigira riti nyamara abanyarwanda benshi bakwifuje yuko habaho ubutegetsi bukorera koko inyungu rusange, kugira ngo nigeze no gutanga n'urugero mu gisirikare kugira ngo nabo bumve ko yewe hari n'igihe bamererwa neza kuruta uko bimeze uku mu gihe haba hari ubutegetsi bukora koko nk'uko repubulika ibivuga. Ikibazo mugeze no kukivuga yuko ikibazo si repubulika, ahubwo ikibazo ni uko sisitemu ya repubulika itubahirizwa uko yakagombye, ari nacyo cyakabaye gituma igihugu kiba igihugu cyiza. Reka tugerageze turase kuri iyo ngingo. Ntabwo mu by'ukuri abanyarwanda bafashwe bugwate, nicyo nagerageje gutangiraho gusobanurira nkwereka uburyo abantu babanje gufata umuryango nyarwanda bakawucagagura. Biriya byo gucagagura umuryango nyarwanda nicyo ngicyo bigamije, ni ukugira ngo twese twibure turyane twibone mu bice tugirane urwikekwe tunanirwe gushyira hamwe. Iki kiriya cy'umuryango nahereyeho nicyo ngicyo kigamije. Uyu munsi wa none leta ishyira ingufu nyinshi cyane mu kumvisha abo banyarwanda yuko abari hanze babashakira ikibi, nizo ngufu bashyiraho. Abari hanze nabo mu ngufu zabo nkeya zo kugera kuri abo benshi bari mu gihugu bagerageza kubereka yuko bo bari mu icuraburindi, ariko birakomeye cyane kugira ngo umuntu uri gukorera politiki hanze azabashe kugira ijambo nk'uri kurikorera mu gihugu. Ni naho ikibazo cya Victoire Ingabire kigorera uriya mugabo uyobora u Rwanda, afite umuntu uri kuri tere niyo abadiplomate bagiye mu Rwanda, hari abadepite bagiye bajyayo, inzego zimwe na zimwe zinyuranye iyo zigiye kuvugana nawe zijya kuvugana nawe nk'umuntu uri kuri tere, baravuga bati uyu afite amakuru ibyo atubwira, hari abantu babonana, hari iyindi kredi byongera ku makuru Victoire Ingabire aha abo baparomateri bahuye nawe. Abari hanze abanyarwanda barabizi yuko icyo babaza cyangwa se icyo bakomeza guharanira cyangwa se gusaba nuko twagira igihugu kiduha uburenganzira bungana, na FPR irabizi na Kagame azi ibyo bintu, amashyaka politiki yagiye amusaba kenshi kuganira. Mu by'ukuri nubwo habaho rimwe na rimwe yuko ushobora kubona ko habayeho ibintu by'ubuhangane byo guhangana hagati y'abantu,
ariko dimwe ashobora kwicara nkavuga yuko ku ruhande rw'abarwanya ubutegetsi cyangwa se rw'abatavuga rumwe na leta bagiye bagerageza gusaba Kagame yuko abantu bicara bakaganira uburyo igihugu cyakubakwa. Bikomeje kunanirana kubera yuko yifuza yuko ibintu byaca mu bundi buryo cyangwa se hakoreshwa izindi mbaraga, kuko ikintu cyo kwicara abantu bakaganira ku bibazo by'igihugu, bakaganira ku murongo bashobora guha igihugu, ufite ubutegetsi umunsi mu Rwanda ariwe Paul Kagame, ubona asa nk'utabikozwa. Ariko nk'uko nari ndimo mbivuga mu kanya utarasaba kwihutisha ngo turase ku ngingo dusoza, birasaba yuko abaharanira impinduka mu Rwanda bigomwa byose, kwigomwa byose bakareba ikintu kimwe gusa, objectif ikaba ikintu kimwe yo kuvuga ati tugomba kwikiza ubutegetsi bumeze gutya. Iyi ikaba ariyo objectif iri hejuru y'izindi zose kuri twebwe. Icyo kintu rero kiracyageragezwa, ntabwo umuntu yavuga ko nta kintu abantu bakora, amanama menshi arakorwa, abantu bagerageza guhura bakaganira, ariko haracyarimo ibibazo by'ingutu bihera kuri cya kindi cya mbere cyo gusenya umuryango nyarwanda. Ndabashimiye. Urakoze cyane, urakoze cyane Victor Safari. Emmanuel, igihe cyashize rwose, ni umwanya wo kugira ngo udusezerere, ahasigaye tuzasubukura ubutaha. Ya murakoze kubasezerera, ntabwo nabyifuzaga, gusa igihe nicyo kibidutegeka, kuko uko mwumva ikiganiro cyari kigeze ahantu hakomeye, ari abo hakurya ari natwe turi hano turimo kugenda dusa nkaho twungurana ibitekerezo, kabone niyo hazagamo ibintu by'imvugo babatoje zo gutukana, ibyo nabyo buri mu ntwaro, kandi biratubabaza kuko Abanyarwanda barangwaga no kuvuga Ikinyarwanda neza, ariko cyasimbuwe n'ibitutsi. Ariko ntabwo binatangaza kuko n'ubayobora diskuru zose ziba zuzuyemo ibitutsi. Ibyo rero ni bya bindi bavuga ngo umwera uturutse bukuru bucya bakwiriye bose, ariko ntabwo tubyifuza. Iyo urebye uko tuganira, twese tuba twifuza ko twagera ku kintu cyateza imbere igihugu cyacu. Muri icyo kintu cyateza imbere igihugu cyacu, harimo mbere na mbere kwegeranya abaturage. Kwegeranya abaturage, ndashaka kuvuga abo kumva ko hari Abanyarwanda baba mu Rwanda n'abandi baba hanze y'u Rwanda, ubwabyo ni igisebe. Ni igisebe. Bitabuza ko yenda hari umuntu wahitamo kuba hanze abihisemo, ariko afite ubwo burenganzira bwo gutaha akajya mu gihugu cye cyamubyaye, agahura n'abavandimwe be. Ibyo nta kuntu byabise. Ibyo rero urabona ko ubutegetsi dufite ubu ngubu bwabigize ahubwo intwari ikomeye. Ntabwo ushaka ko ari Umunyarwanda wabuvuyemo wagaruka keka yemeye akaza amaboko yashyize imbere bakamujugunya mu buroko. Ibyo ntawe ubyiteguye. Ni nayo mpamvu usanga mu mikorere yacu dufite icyo kintu cy'imbogamizi, ko ibyo twagombye kuba tuvugana n'Abanyarwanda iruhande baba bafite abandi babayobya, bababwira bati nimuzumve, batuboneye n'amazina ngo ibigarasha, ibiki, ibintu umuntu wibaye atashyira mu kanwa ke, ahubwo perezida w'u Rwanda arabivuga. No kugira ngo atandukanye abo Banyarwanda bari imbere mu gihugu n'abari hanze, kuko azi neza ko Abanyarwanda baramutse bahuye bakaganira mu moko yabo uko ari atatu. Ubu ngubu urabona ko bashyizemo na none itandukaniro hagati y'amoko, nubwo babeshya ngo ntabwo ariho, ariko bafite uko bayatandukanya ku buryo bugaragara, ntawe birushya kubikora. Bashyizemo ayo matandukaniro kugira ngo ni bya bindi byo kuvuga ngo mbacemo ibice mbayobore. Ni ukuvuga ngira agace gato nyobora, yenda na ko nkayoboresha ikindi gice kinini. Bikaba bivuga iki rero? Bikaba bivuga ko Abanyarwanda ikibazo ubu ngubu bafite, babuze abalide, ni ukuvuga abajya imbere mu bitekerezo, abajya imbere mu kwifuza ko ibintu byahinduka,
abo barabuze. Niyo mpamvu ubwo abayobozi b'amashyaka ntibagira ngo urabasuzuguye ndavuga mu Rwanda imbere, mu Rwanda imbere kuko no ndavuga mu Rwanda imbere dogo bakoze ku buryo nta barideri bahaba. Uwari uhari umwe rukumbi niwe twakoze ikiganiro, uhari umwe rukumbi uvunika cyane ureba ijugujugu bamutera. Kugira ngo rero ibintu bizashoboke nsoza, twari dukwiye guca uruzitiro abanyarwanda bakumva ko ari abanyarwanda mu gihugu cyabo, niyo waba uri hanze ukumva ko uri umunyarwanda mu gihugu cyabo. Icyo gihe nitukigeraho, nitugera kuri icyo kintu, tuzaba dutangiye kumva ko twashyira hamwe. Nta nubwo dukeneye kurwana, nta nubwo dukeneye nk'ibi navugaga nti ukajya kubuza wasenya, ntabwo dukeneye kubabaza hari igituma wabikora n'iki. Nta muntu ubatangira, uwakabatangiriye agira ubwoba aravuga ati ese ndabatangira kandi umusirikare yifuza ko basenya hariya. Dufite ubutegetsi bugeretse bwakoze umurongo w'abantu bashyiramo abandi ibitekerezo ntawubavuguruza. Mu gihe rero icyo kintu cyo kuvuguruzanya ngo abantu bajye impaka zubaka tutari twakigeraho, turacyari kure cyane. Abafite ubutegetsi muri kino gihe birabafasha kubera ko barakomeza banyuza igihugu, ariko abarimo abategekwa birabagira nabi encore inshuro zirenze, kuko birabagiramo umuco w'ubwoba. Ku ruhande rumwe ubutegetsi bufite ubwoba ko abaturage bakanguka bakabaza bati ibyo dukora ntabwo tubyemere, ariko ku rundi ruhande abaturage bateyemo ubwoba bavuga batinya ubwo butegetsi. Ibintu nibo bigaragara ko biri kure, ariko ntabwo tugomba kwiheba. Ngira ngo izi nama dukora, ibiganiro dukora, guhura ibyo Safari yavugaga biratugora, ariko kubera ibihugu tubamo binyuranye, ariko turabikora. Donc gahoro gahoro bizadufata igihe kinini, ariko ndizera ko igihe kizagera tukagira igisubizo cy'igihugu cyacu. Nicyo nifuza rwose mu biganiro nk'ibi ngibi, twafata point runaka tukayidevelopa, twafata indi, ariko ifo ko conclusion iba ko dutekereza igihugu cyacu ko tuzagihuza tukagishyira hamwe, abashaka kugitanyura kugiteramo imirwi bitwaje igisirikare twavugaga, bitwaje imitegekere bafite mu mutwe mibi, ari uko twari twavuze tuti nibura abanyarwanda bari batahutse. Nawe utari wishimiye ko abanyarwanda batahutse, ko icyo gisebo cy'uko ari abanyarwanda bahejejwe mu mahanga cyarangiye, ariko reba ibyo bakoze baze birukana abandi. Ibyo rero turifuza ko byarangira kandi bizadutuka. Murakoze. Urakoze cyane Emmanuel kudusoreza ikiganiro. Batumirwa bacu mwakoze cyane. Jean Baptiste Nkuringoma, uri umwe mu bagize Institut CTC Ndashonga, Victory Safari, wakoze nawe. Uri umwe mu bagize PFC Mberakuri, umunyamabanga w'iri shyaka hanze, by'umwihariko mu gihugu cy'Ububiligi. Mwakoze cyane ku bitekerezo, ku bisobanuro mwaduhaye, ku myumvire mwadusangije. N'abandi bose mwakurikiye kino kiganiro, harimo n'abatanze ibitekerezo, n'ugusubika rero ntabwo ingingo tuyinonosoye nk'uko twabyifuzaga, baba batumirwa baba n'abandi bafite icyo bazatwungura naho mu minsi ya vuba. Reka mwakunze kuvuga akarengane, nkumva mukomoza gusa ku byabasenyerwa nta ngurane, nibyo, ariko abarengana, abahohoterwa ntibagira ingano, harimo nk'abafunzwe barengana, ubutegetsi bwagashyize mu gaciro bukabafungura. Ni zimwe mu ngero, ariko hari n'abahohoterwa mu buryo bunyuranye. Mvuga ku by'abafunze barengana rero, reka dusoreze kuri aka karirimbo ka Aimable Karasira. Buri mutegetsi ufite ubushobozi yakaba yagira ati aho kwica Gitera reka nice ikibimutera, aho gushaka kwibasira umuntu umurenganya, ahubwo wareba umuti w'ibibazo biriho mukabikemurana. Mwakoze cyane rero, nakagaruka. Aho kwica Gitera we, iki kibimutera. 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 Thank you.
nibihuzi bibaho kubaho ipusi kuhisha muriri nibibuza gutuma wisazi mu kinyarwanda bavuga ngo na utwikiza umwihisha umwotsi ayayaya aho guhisha abakene ranura ubukene aho guhisha ubujiji zamura ireme ry'uburezi aho kwica gitera we icyo kibimutera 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 ewe shumu nyakuri burya nuba wishukuri bishe Yesu Kristo nibishu ubukirisitu bishe Steve Biko apartheid ubu niriho bishe Luther King Obama ba perezida bishe Isidori Blaise ubu mu bunyiro bishe Galile isi nizunguka aho kwica gitera we icyo kibimutera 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 ingingo itatu n'umuna niyubahirizwe kuri bose aho kwica karasira muhindura ibyo ababwira asanzwe atera amabuye izifashwe zikamoka aho kwica gitera we icyo kibimutera aho kwica gitera we icyo kibimutera aho kwica gitera we icyo